dusasira turaryama muri salon ariko ubwo umugabo we nawe akajya ashaka kumanuka kuza kumfata ku ngufu ataye ikirage ariko ikirage nacyo cyamushaka cyamugura nacyo kikamugenda ku ipantaro ikirage kimbere cyana cyiza aho ngaho rwose mpava nta kibazo ariko umugabo nawe asinzwe ukuntu byaje kugenda nubundi ntago ibyo byabuze mbese mu magambo macya ntiriwe njya kure niba ari umuntu wahuye n'ibintu bya viore gufatwa ku ngufu kugira gute mu buryo bugoranye kandi bubabaje ni njyewe kuri zo nterahamwe zose ya ubwo ni ukuvuga ngo noneho urumva n'ubundi gitero bwakeye cyamenye ko ndi hahandi urumva n'inzira nagendaga ncamo niko nagendaga mpohoterwa niko nagendaga mfatwa ku ngufu niko nagendaga mbese muri makeya bitanyoroheye baratubwiye ngo abagore n'abakobwa ntabwo bari bwongere kubica baradutwara badushyira ahantu mu rutoki haruguru yaho ngaho twari turi igisanga batangira kudukuraho imyenda ku matako ngo bareba ngo dufite ngo amakashe ya Kigeli ku bibero bakakwambika ubusa ngo barebe bakaguhindukiza ahantu hose barebe no mu mugongo batwambura ubusa batwambura imyenda nyine maze kutwambura imyenda ubwo urumva sigara mpetse umwana ariko muhekeye ku mubiri wonyine ubwo urumva iyo myenda batwamburaga harimo abandi badamu nyine baho ngaho baraje bagahita bayifata sasa baduha amasuka turacukura amasuka yari abiri tukajya twakirana mwicukurira ngo babashyingure yee ducukura umwobo twe kugira ngo baze kudushyiramo kimbona yasanze ahantu nicaye bambwiye ngo njyewe nicare narambije gutya nta kunyeganyega na gutya kugira ngo mbese abasore n'abandi bagabo baraho banyigireho kurasa kurashisha umwambi abandi bakarasisha ito biriya bintu by'amatopito barashisha inyoni ariko umwobo buruzuye ye babashyiramo rero babarenzaho itaka nkajya mbona bafata inkota bakajya bajomba gutya bajomba ukabona ubutaka burigira gutya nyine bari gusamba kuko urumva bari babashyizemo ari bazima amaraso ukabona arazamuka kuri ibyo bintu bafite ndaho ngaho ndi kubibona babashyingo ari bazimureba ndeba uwo mwobo twebwe nitwe twari twawucukuye yego reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri CBT TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza kandi ndagukomeza ndakubwira yuko isi tubamo niko bigenda haba igihe cy'ibihe byiza hakaba n'igihe cy'ibihe bibi uyu munsi uba wishimye ejo bigahinduka uyu munsi ubabaye utabona inzira y'ubuzima ejo ukabona igisubizo kubera Imana nta mpamvu yuko ubuzima urimo cyangwa se aho ugeze wiheba azirikana yuko yakoze bya bindi uzi ku mutima wawe n'ibisigaye izabikora uyu munsi ntangiye ikiganiro nkomeza buri munyarwanda wese warokotse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri mata 94 ni jenoside yakoranywe ubukana budasanzwe mu gihe cy'iminsi 100 gusa hapfa abatutsi barenga miliyoni uyu munsi ni inshuro ya 30 twibuka jenoside yakorewe abatutsi twibuka abavandimwe inshuti imiryango abacu muri rusange bapfuye bazize uko baremwe bazize ko ari abatutsi gusa nta kindi kintu baziraga uko basa baziraga uko bameze baziraga izina bahawe yitwa tutsi umuntu akabura ubuzima umuntu akamburwa ubuzima n'uwo yagabiye umuntu akamburwa ubuzima na nyina hari izo nkuru zabayeho umuntu akamburwa ubuzima n'umubyeyi w'abatisimu mbese byari ibintu biteye ubwoba byari ibintu utavuga ngo umuntu utarabibonye cyangwa utarabinyuzemo ngo abe yabyumva uyu munsi nakiriye uyu mubyeyi mubona kuri kamera tujye kuganira nawe ni umwe mu bagiye kudusangiza inzira yanyuzemo kugira ngo ayo mateka dukomeze tuyasigasire dukomeze twerekane ibimenyetso dukomeze tubwire abato uko byagenze ndetse n'abandi bayihakana bahakana bakanapfobya jenoside bamenye neza ko ukuri ntaho kuzajya ikaze Theodette murakoze cyane kandi ntangire ngukomeza ni ibintu bitoroshye nyuma y'imyaka 30 n'ubwa mbere ubohotse n'ubwa mbere ugiye kubivugaho yumvikana ko byagutwaye imbaraga rwari urugendo rurerure cyane murakoze cyane kandi Imana iduhane umugisha ndavuze nti Imana iduhane umugisha kubera ko niyo utumye uyu mwanya twicaye aha ngaha yego kandi ikindi
nsuhuje n'abanyarwanda bose muri rusange. Yego. Hari abo tubana hano I Kigali, hari abari mu ntara iwacu mu cyaro aho nkomoka, abari hanze y'igihugu ndabasuhuje muri rusange. Yego. Kandi nawe ndagushimiye. Merci. Murakoze cyane. Theodete hari abasanzwe bamuzi wenda bakuranye nawe barokokanye nawe hari abihishanye nawe wenda kwa barasigaye bibaza se Theodete yararokotse se Theodete ndongasanga abantu baribaza ibintu byinshi hari abakubonye bwa mbere muri rusange babyiza umuntu ngiye akibwira abantu kugira ngo nababa ndi mwari kumwe muri rwa rugendo rutoroshye rw'iminsi jana mwihisha babone ko Theodete yarokotse ndetse ko akomeje ubuzima akomeje kubaho nubwo yabitoroshye ariko umuntu aradadira umuntu ahobera ubuzima gakomeza kumva yuko nta yandi mahita muretse kubaho cyane yego murakoze cyane ya nkuko Sabe abimbwiye ndagira ngo nibwire mwebwe mwese harabo tubana mu buzima bwa buri munsi nkuko abivuze harabo twabyirukanye hari abantu twagiye dukorana mu mirimo itandukanye aho nagiye nca nk'uko ubuzima nyine bugenda buyobora umuntu nagira ngo mbibwire dushobora kuba twarahuraga tukavuga iby'akazi tukavuga ibyo gusenga tukavuga iby'ubuzima bwa buri munsi ariko tukaba twarabanaga wenda umuntu avuga ati ni umuntu twibanira hano mu mujyi ni umunyamujyi yego yewe Theodete ntago ndi umunyamujyi amazina yanjye yombi ababyeyi banyise nitwa Umutoni Theodete yego nkaba ndi imfura ya data kwa papa nkaba mvuka mu karere ka Ruhango nkaba mvuka mu murenge wa Mbuye nkaba mvuka mu kagari ka Mwendo umudugudu wa Karama yego aho ngaho niho navukiye aho niho nacikiye ku icumu muri makeya naho ngaho navukiye ikindi Theodete uri imbere yanyu akaba ari umubyeyi w'abana batanu yego harimo abakobwa batatu yego harimo n'abahungu babiri ya ndetse umwe muri abamaze no kugira umwana mfite umwuzukuru umwe Imana ishimwe ya ni amashami yashibutse Imana ishimwe harabatinye kubyara harabatinye gushaka kubera ibibazo kubera ibikomere bya Jenoside yakorewe abatutsi ariko Theodete yakomeje kubaho ahatana n'ubuzima mpaka Theodete avuka Mbuye dukunda kuyivuga cyane hano Mbuye nagiyeyo umusozi wambwiye warokokeyeho ndawuzi Ruhango naho habereye Jenoside naho iteye ubwoba buri gace iyo bakubwiye Jenoside habereye wagira ngo niho hanyuma niho byari biteye ubwoba ariko buri munsi tuba twumva ahantu amateka ya buri hantu tukumva bya habereye ubwicanyi burimo umwihariko udasanzwe burimo ubugome budasanzwe cyane buri muntu afite amateka ye buri muntu kandi yakomeretse ukwe buri muntu kandi yanakomeje kubaho ukwe ubuzima donc kubwubaka ntabwo abantu bagize imbaraga zo kubaka ubuzima icyarimwe kuri levo imwe harabo byananiye harabagerageje kubishobora hari n'abagitangira urugendo none ahangana hari n'abagitunyuka kuvuga uyu munsi uko byabagendeke Theodete nawe nyuma y'imyaka 30 nubwo mbere agiye kuvuga uko byagenze uko yarokotse iyo nzira y'ubuzima bwe binamufashe kurushaho kuruhuka no kwakira ko byabaye no kurushaho gukomeza gutera intambwe ijya imbere Theode reka twinjire mu buhamya bwawe yego nkuru yawe y'uko byagenze kugeza inkotanyi zikugezeho zikakurokorera ubuzima murakoze inkuru yanjye y'uko byagenze kugeza inkotanyi zingezeho ntarokoka uyu munsi nkaba nkira aha ngaha ngihumeka ubundi Jenoside yarateguwe ni umugambi wateguwe ni ntago ari ikintu cyapfuye kuza ngo cyikubite aho ngaho kuko ibi bintu byagiye bitangira kera nk'uko uyu munsi wa none abakuru cyangwa se abashinzwe kubyigisha bagenda babiganiriza urubyiruko ubwo ni ukuvuga ngo byatangiriye ubundi mu bintu byo mu mashuri aho menye y'ubwenge byatangiriye mu bintu by'amashuri noneho ugasanga muri mu ishuri kwa kundi bahagurutsaga ngo abahutu muhaguruke yego hagahaguruka ishuri ryose
bakongera bati noneho mwicare abatutsi muhaguruke tugahaguruka turimo nk'abana nka batatu yego batatu abana bane ukabona turi abantu bake cyane abatwa muhaguruke ugasanga nta numwe urimo aho hano niho ibintu nabonye ko byagiye bitangirira ariko nsubiye inyuma gato nza kumva cyangwa se kubyirwa makuru jyewe ndi umwana mutoya narerewe kwa sogokuru ndererwa kwa sogokuru ubyara mama kubera yuko mama barahunze ariko bahunga ngo afite inda nkuru bahungira I Burundi harabayeho kwica abatutsi nanone no kubatwikira muri 73 ubwo icyo gihe ni nabwo bishe sogokuru sogokuru wanjye yitwaga Rwahunde Jean Baptiste akaba yari umuntu wigishaga ibintu bijyanye n'ivugabutumwa mu gace ka Nduga ubwo kera ubwo bahitaga mu Nduga yakoranaga n'abazungu sogokuru wanjye akigisha ibintu by'ijambo ry'Imana agakangurira abantu ibintu mbese by'ivanjiri ahantu hatandukanye ubwo rero icyo gihe ngo bajya kumwica we igitero cyaraje babanza gutwika ahantu hose ndetse barya n'izo nka zari aho ngaho mu gihe cyo kumwica we ngo yarababwiye niko papa jyewe yambwiye yarababwiye ati ngiye kubasaba ibintu bitatu ati cya mbere mumfashe mureka abana banjye bahunge narabakamiye nabahaye aho muhinga narabagabiye nabahereye abana amata mureka abana banjye bahunge nimubice icya kabiri mundeke nsenge mbanze mvuga ishapuri yego icya gatatu hanyuma mumfashe nimunte ku musozi nimunte ku musozi ubwo rero niko byagenze barabimwemereye yego kuko urumva we ntiyari ari muri politiki icyo gihe we yari ari mu bintu byo kogeza ijambo ry'Imana cyangwa kwigisha ivuga butumwa aho hose ubwo barangije rero nk'umuntu nyine wari warabagiriye neza bihanganira iki bihanganira bya bintu yabasabye uko ari bitatu yego avuga ishapura arayirangiza amaze kuyirangiza baratangira nyine kumwica kintu bakoze bamuciye umutwe baramutemye nyine bamucaho ngaho bamuca umutwe imbere y'abahungu be n'abana be bakiraho ubwo ngubwo bamwe muri bo bafatanya nabo bana be basiga bamushinguye ahantu bamushinguye ahantu mu kivumu tujya tuhabona iyo tugiye ku matongo ubwo sogokuru urumva bahita baramwica nawe nyuma yaho babandi nabo batangira gukwira imishwaro kuko bari bavuze ngo babareke bagende bafata inzira bose baragenda bamwe za Uganda abandi Burundi abandi Tanzania mbese buri muntu aho yaganaga urumva njyewe rero nari gato cyane ndererwa kwa sogokuru ahantu bita komine hahoze kera hitwa komine Mukingi n'ubundi ni muri Ruhango hahoze hitwa muri komine Mukingi umanuka za by'Imana ukagenda ukagera hepfo ahantu bita Gafunzo ku musozi wa Buha ibuha ubwo aho bitaga mubega mama yari umwega niho narerewe aho ngaho ndahakurira nkura ntaza ababyeyi banjye aho ntangiye kubamenyera mama yazaga mu rugo nkamubona nk'undi nk'umudamu uje mu rugo gusura iwacu papa nawe yaza nkamubona nk'umushyitsi usanzwe ariko uko nagendaga nkura bagiye babinsobanurira biza kugeraho ntangira umwaka wa mbere ntangira uwa kabiri kenshi marume yakundaga kumbwira ati nubu wa mbere tuzajyana gusura ba bantu kuko bari barambwiye ko ari papa na mama yego igihe cyagera rero nabaye wa mbere biruti nayizanye tugahita tujya hehe mu Nduga hehe iwacu kwa mama na papa ariko ubwo urumva baje kugeraho nyine baragaruka bava mu buhungiro bari baragiye I Burundi ubwo urumva ko ngako kara kwa uburyo bwo kugira ngo wenda mbatangirire neza nanjye uko nagiye menya genocide uko byateguwe kuva hambere urumva rero icyo gihe ibyo bintu byabaga bahagurutse abantu mu mashuri cyangwa barya inka z'abantu cyangwa abantu bahungana kera wenda nuko twanabyize kuva za 59 kugeza ryari kugeza abo bantu baje bakabohoza igihugu cyangwa se
bagatuma umutekano uboneka mu gihugu bitwaga inyenzi izo nyenzi nuko zari zarahunze zikagenda muri ubwo buryo ubwo rero kugeza ubwo mbaye mukuru ndiga ndangiza umwaka wa 8 mva aho ngaho njya iwacu mu rugo aho ngaho mu murenge iwacu imbuye ndangiza umwaka wa 8 ntago twebwe kwiga twari tubyemerewe ntago twari tubyemerewe warigaga ukaburi n'umuhanga mu ishuri ariko ntabwo wari wemerewe kujya muri secondaire kandi ntagari uko twarabaswa hari abana benshi twagiye twigana bamwe bari Burayi abandi bari za Amerika n'ahandi ariko nkabo bana bose ugasanga ari nkanjye wazaga imbere mu ishuri nkabo wa mbere undi akabo wa kabiri nkabo wa mbere undi akabo wa kabiri ariko kubera ko bitari bikunze bitari byemewe ndibuka ko papa yagiye kureba aho bamanitse abanyeshuri abanyeshuri batsinze kuri komine Tambwe ubwo niyo yari yacu kera aho hahoze yitwa komine Tambwe rero yarahageze asanga ngiye mu izina ryanjye bacishijemo umurongo utukura kandi watsinze kandi twari twanajyanye papa kuko twari yari yajyanye n'inka kugira ngo ayigurishe angurire ibikoresho hanyuma rero ubwo imbere basanga bashyizeho umwana umukozi ukorera aho ngaho kuri iyo komine niba ari basuburwa umesitiri b'icyo gihe nyine ubwo ngubwo niko babyitaga kuvuga ngo iyo ngeze aho hantu rero numva uyu munsi uwo ndiwe atari we nakabaye ndiwe kubera aho ngaho bahise bakwambura uburenganzira bwawe kubera aho hantu nyine uburenganzira bw'umuntu buba bwahise butakara urumva uburyo nabaga nzamutse ndi n'umuhanga hari ahantu byakatikiye aho ngaho ndataha njya mu rugo mfasha ababyeyi banyigisha guhinga banyigisha imirimo isanzwe y'umukobwa mu rugo ariko haza kuza ikintu bita seraye serayi yajyagamo abantu bagiye kwiga ibintu by'imyuga tukiga guteka tukiga kuboha ibyo bitaga broderi crochet tricot kuboha ibintu by'imipira buriya ndabizi cyane gufuma kudoda ibintu nk'ibyo mu gitondo tukajya guhinga na papa njyewe ngataha nko mu masaha 5 ngateka we na mama bagasigaramo noneho nanjye nyuma ya saa 6 ntago twari tuzi ibintu byo banga umuntu araryama ku manywa nk'uko nabonye Kigali hano abana b'i Kigali babikora barabaryamisha ngo bana bajye kuryama ku manywa ubwo jyewe iyo nahinguraga twavuye muri wa mirimo yose nagendaga gufata iki iyo nabaga mfite abantu bampaye kubabohera imyenda y'abana nari nzi kuboha imyenda y'utubebe cyane nacungaga ahantu hari umugore utwite ubundi ukamubohera atarazamakazi nkavuga ati umva hatangira nkajya kumusura nkamubwira nzakubohera imyenda y'umwana kugira ngo mugire inshuti nzamubuze kujya kuyigura ngenzi kuyiboha ayiboha nkabona amavuta yo kwisiga mbese singira ikibazo ubwo rero ni ukuvuga ngo icyo gihe aho ngaho urumva ko umuntu yari abaye nk'aho adindira igihe cyaje kugera izo za seraye nyine ndaziga ndazirangiza imyaka 3 ndangiza ndi umwana wa mbere mu karere nanone narangije ndi umwana wa mbere mu karere seritifika nayo nyifite byose ariko nanone ukabona ko nubwo nize ibyo bintu ariko nkibaza icyo nzanabikoresha nkanakibura ukabona mu gihugu nta mutekano ukabona ibintu ntibimeze neza nkumva mfite n'ikintu muri njyewe cy'uko hari ikintu ntagezeho nkumva mfite sheke yuko aho nakagombye niga siho ndi kwiga ahubwo ndaho mu rugo ndaho ngaho ndi gupfa ubusa na bya bindi mbirangije nkabona nduko nguko nyine abayobozi b'icyo gihe baza gufata abana 24 babashingira ikintu bavuga ngo nishyire hamwe bakore ngo tujye gushaka uburyo twiteze imbere dutanga amafaranga dutanga umugabane w'abanyamuryango dutangira gukora ariko ibintu twakoraga n'akana gatoya cyane ndagakobwa gato katazi ibintu byo gutereka n'imisatsi ko mu cyaro nyine kari aho ngaho noneho icyo gihe
ndibuka yuko twatangiye iyo mirimo hari umuntu wabaga abayobozi bahoza ari abakarere cyangwa se abakomine kera nibo badufasha badukoresha ibyo ngibyo ariko nkajya mbona hari abantu baza bavuye ngo mu manama ariko izo nama ntumve ko ari inama zisanzwe za karere ahubwo kuri izo nama tukajya tubona hari abantu bagenda muri izo modoka bitendetse ku mabisi bambaye ibintu mu mutwe ahantu hose kumbe babaga bavuye mu nama z'ukuntu bazica abatutsi babitegura babitegura noneho banarangiza hari ahantu twari twarashinze restaurant mu Ruhango turabo baradushingiye nyine ako kantu kameze nk'agakoperative noneho ahubwo abo bantu barahazaga tukanabakira bakanabivuga tunabyumva uko ibintu bizagenda n'iki n'iki ariko kubera ko narindi mutoya nkanabyumva ariko nabyumva hakabaho wenda nk'imeza cyangwa se nka table ronde yicayeho abantu babayobozi bakuru aho ngaho nibatumenge wenjya kuhajyana kubashira nk'ikintu barya nk'ibyo kurya cyangwa ngo nge gukuraho ibintu nk'ibyo ngibyo bakahakaba hari abana bagomba kujya kubahereza batari mwebwe ibyo bakeneye batari jyewe kuko muri abo bana 24 nari ndimo ndi umwana umwe nyine w'umututsi ariko byose ndabimenya hari abandi basaza bajyaga bahaza nabo baje gufata nk'icyayi mu gitondo baje gufata wenda mbese gufata breakfast noneho ba basaza baza bakabona ninjye kana gatoya karimo kandi noneho gisekeje nari gatoya ariko kubera uburyo ubuhanga nari mfite n'ubwenge ninjye wayoboraga n'ubundi iyo association noneho bakavuga bati oya twe turashaka uriya ari wuza kutuyobora kariya kana niko dushaka abo basaza ntago bashakaga ibindi bikumi byari birimo ndagiye nkagenda nkabahereza rimwe baza kumbwira bati rero turabona utakwiriye kujya uburi hano ibintu byo kuba ngo muri restaurant ngo murimo muraseriva ngo nuko mwize guteka n'ibiki ati ni byiza ariko ugomba kwiga ese wabasha kwiga ntinabishobora kuki utabikora ndavuga rero kwiga kereka ngiye nko muri prive kandi ntabwo iwacu ntago babona amafaranga yo kwishyura prive iwacu ibintu bagira inka bagira intoki bagira ibindi byose ariko ntago kwishyura prive y'ibihumbi byinshi babishobora batese wumva wabishobora ubwo musaza umwe ni umusaza wabaga wari yahoze atuye mu Butansinda yitwaga Rurinde Nyasi undi yitwaga Musoni Jeanne Po undi yitwaga umusaza witwaga Mutaganda w'i Gatagara ubwo bari abasaza batatu bagendana bagasangira bakwicara ahantu hamwe ubwo rero baza kumbaza amakuru bambaza mu rugo bambaza byose umwe muri bo witwaga Rurinde Nyasi arambwira ati rero uzazane biroti yawe nzayirebe wigiyeho warangirijeho muri seraye ndabimushyira abona amanota ni meza abona seritifika yanjye imeze neza abona byose abona ibyo nzi gukora barambwira ngo ejo tuzagusubiza barongera bukeye baragaruka bagarutse barambwira bati rero turashaka ko ujya ku ishuri twebwe amafaranga tuzajya tuyatanga ariko ntuzongere kuza muri ibi bintu ubwo rero nuko nguko navuye aho njya muri secondaire genocide yasanze ndi muri secondaire wigaga he Theodette nigaga kuri groupe scolaire ndangaburezi mu Ruhango niho nize ngo nuko uvuga ngo genocide iba muri kare agace nyine niho yadusanze ndetse igihe kimwe hari n'igihe bigeze gutera igisasu bagitera imodoka y'uwo musaza Rurinde Nyasi ivuye mu rugo kuko bavugaga ko afashe inkotanyi amakuru numvaga bavugaga ko afashe inkotanyi bakavuga ko abatera inkunga abaha imisanzu hamwe n'abo basaza bandi imodoka yabayitera igisasu ubwo rero basohoka bagenda icyo gihe babateye bateze igisasu ndetse kiranabakomeretsa ariko ntibapfa nyuma bajya kwivuza ndibuka ko yajyaga ajya n'i Burayi kwivuza yakoraga ibintu byo bwa antroponeri ibintu byo kubakisha urumva umuntu wari umwantroponeri w'icyo gihe yarakomeye yari afite ubushobozi
ariko yarafite n'umutima mwiza yarafite n'urukundo ya urebye yari umuntu w'imfura w'umunyarwanda utabona ko umuntu yapfa nabi amurimo ya Genocide itangira uri mu ndangaburezi ya ubwo no kuvuga ngo dutangira ya genocide yatangiye neza neza itariki 7 iriya ndege Habyarimana bayirasa cyangwa se manuka hari itariki 7 twari twaramaze kuza mu kiruhuko twari muri vacances ndibuka yuko icyo gihe babivuga ngo president Habyarimana yapfuye nari ndi kumwe na muzehe wanje turi haruguru y'urugo arahantu yari yarampaye umurima njyewe nakundaga gukora ubwo najyaga ku ishuri ariko nkasigamo umuntu uhinga agatera n'imyaka tuzagufasha noneho ngarutse rero twari turi mu bintu byo kubagara ibishyimbo twumva izo nkuru rero zivuga ngo president Habyarimana ngo yapfuye ngo indege ye ngo yamanutse ariko numva abantu babivuga batambuka aho narindi muzehe twari turi kumwe ariko tutegeranye nkuko naba ndi haruguru kuri iriya nzu nawe ari hepfo manuka nirukanka muzehe nawe akomeza asa nk'ugiye mu rugo ariko ndamukurikira ndamubwira se muzehe wumvise ibintu bavuze mbese ni ibiki ngo bavuze yuko president Habyarimana ngo yapfuye muzehe we ese ntubwo ngubwo iyo ndege ni iki cyayihanuye byagenze gute nta kindi muzehe yahise agira nawe yahise yirukanka ibyo mubwiye ajya kubibwira mama akigenda mama nawe asanga hari abandi bantu bari bari guhinga bafite kumwe baba bafite radio urabona mu cyaro nyine abantu iyo bari guhinga ushobora gufata nk'iyo ari radio iradiyo akayimanika nko mu giti cy'ikawa akayimanika mu giti cy'ikawa cyangwa ahantu gutya akayishyira hareba ubwo rero iyo nkuru yahise isakara hose mbona papa ibyo yari arimo mbona birahindutse mbona mama nawe bibaye ukundi bo bombi bajya mu nzu babiri baravugana barangije baragaruka barambwira urumva nari umwana mukuru batubu rero ati uyu mugabo ubona upfuye ntago biri ibi bintu ntago biri buba amahoro ntibiri buba amahoro mbese ngiye kumva numva mama aravuze ngo ubu ngiye kongera nirukanke koko ngo noneho ndirukankira he n'aba bana ndajya he ndava he ndajya he noneho ndavuga se bimeze gute ndavuga nyine ko yapfuye se barashyiraho undi perezida ni nako nababwiye muzehe arangije arambwira ngo uravuga iby'abana ngo ubu intambara iratangiye igiye kuba intambara igiye kuba ariko ubwo kenshi nakundaga kubabaza iwacu mu rugo ese ko ntarabona intambara bimeze gute intambara bimeze ite hari utuntu rero udusimba tuba mu cyaro bita urutambara nkagira ngo nituriya dusimba twinshi twahuraga wenda tukajya ahantu njyewe niko nabyumvaga mu mutwe wanjye ariko baza kunsobanurira byose uko bimeze noneho ndababwira ntese nka buriya nti kwa runaka ko duturanye no kwa runaka ari inshuti zacu mukaba mbona inzoga ishya hano mukabahamagara mukicara mugasangira ubwo batwica kandi turi inshuti batebana nibo bakwica mbere nuko babimbwiye ubwo rero mvuye aho ngaho hashize iminsi inkuru ziguma gutambuka ariko tukajya twumva ku maradiyo nyuma y'itariki 7 ko muri iryo joro ngo bahise bashyiraho amabariyeri bariyeri ngo mu mujyi wa Kigali nyuma yaho izo bariyeri bakizishyiraho nibwo ngo nyuma yaho batangiye kwica abantu ariko abo bicaga bari babazi kuko bari barakoze iki amariste uko bari barakoze amariste yo kwiciraho abantu aho ngaho nyine Kigali aho byatangiriye ubwo ni hano Kigali aho ndi nyuma ndabivuga ukagira ngo n'ubundi ni ukagira ngo turacyari mu ruhango ubwo ni ukuvuga ngo aho byatangiriye Kigali n'ubundi mu cyaro naho amariste yari yarakozwe babandi bitwa ba konseye babandi babaserire n'abandi iryo banga bari baribitse baryicaranye kandi nta mututsi wari ubizi ko yanditswe ari ku rutonde nta nubwo yari azi ko urwo rutonde ruzabaho bo gusa bagendaga urugo ku rundi bakamenya kwa runaka harimo
umubare w'abantu bangana gutya bakabandika bose bakabashyira ku rutonde. Ariko bakagira abantu babanza babandi nyine babatutsi bo hejuru. Ubwo ni nka baruharwa. Baruherwa donc mubahigwaga. Mubahigwaga, mubahigwaga ubwo twabaga. Ni babitaga ibyitso. Niki ibyitso biri ku isonga y'abandi. Ubundi hari abantu baba bazwi wavuga ko ari umuntu utashaka ngo umuburi. Eh, nkubavuze ati Sabe urumva uri umustar uri umuntu twese tuzi. Nta wagushaka ngo akubure. Bahera kuri abo bagenda bakurikiza abantu basanzwe kugera kudutoya. Barandikaga bakandika kugera nubwo bagezeho babarura umugore utwite. Hai. Umugore utwite ariko yarashakanye n'umututsi. Bakamwandika. Nawe bakamwandika bakanandika katwite. Nkuko ubona wenda bashobora kuvuga bati hano hari umubyeyi azahabwa supanete kumwe abajyanama b'ubuzima nyine baba bagenda. Bo rero nuko nguko babitangiye nuko nguko babikoze. Hashize iminsi tubona abantu barimo baraturuka I Kigali baza n'amaguru bagenda bahunga bacaga iwacu ku irembo tubibona. Noneho aho natwe twamenye ubwenge ngo natwe duhunge tubakurikire tukavuga duti biraza gushira bizagarukira I Kigali. Noneho mana ababyeyi ba kera sinzi bati nyamara ubu ngubu nibamara gushyiraho undi perezida birarangira. Bakumva ko ari nka bya bindi byabaye wenda bajya I Burundi bagahita bagaruka bigahita birangira. Ntibakamenye yuko ibintu bikomeye. Nibwo numvise ko twumvise inkuru yaje dusanga mu rugo hashize nk'icyumweru hashize nk'iminsi igera muri irindwi cyangwa itanu batubwira ko hari data wacu witwaga Deo papa yitwa Deodati mukuru wake yitwa Deo Gratias. Uwo mukuru we baravuga bamwiciye I Kigali bamwicana n'umwana we w'umuhungu ubwo ni musaza wanjye wo kwa data wacu twamuhimbaga amafene. Ubwo babiciye b'I Kigali duhita twumva ko ibintu byakomeye. Ba bantu bari guhunga rero bagenda nta n'uwo bazaga ngo abashe kuvuga. Babaga bananiwe bikoreye ibintu bakatwaka amazi yo kunywa tukayabaha bagakomeza bagenda. Abo nibo bagiye baraminuka bacaho bita za Rwabusoro bagera I Burundi. Yego. Twebwe biza kurangira ababyeyi bafite icyizere kandi hari ukuntu bazajya babahisha bikaza kugeraho bikayoyoka bigashira. Ariko birangira n'ubundi bidakunze. Byaje rero kurangira mu itariki zigera nko muri cumi na zirindwi mu itariki cumi na zirindwi cumi n'umunani iwacu hari iyi mayunzwe za giti cyuma Karama batangira kwica atangira noneho gutangira bica abatutsi bya nyabyo. Yego. Ndibuka ko hari umukecuru bajyaga bamwita Carolina wari utuye hakurya ku yandi masambu yo mu bandi bantu bacu bo mu miryango. Yari afite inka ndayibuka hari inka yari afite isa n'urwirungu. Yari afite inka nziza cyane yaranahakaga iyo nka niyo bahereyeho barayirya nawe baramwica. Barongera nimwahunga mu mutekereze ko bigiye biri bushire. Ubwo icyo gihe batangiye gukora ibyo ngibyo ahubwo nibwo twahagurutse turagenda. Ariko baravuga mu rugo baravuga bati ntihagire umwana ujyana n'undi. Undagenda ukwe kugeza ubwo muzagaruka cyangwa se Imana nibishaka tuzahura. Ariko mbere yaho gatoya bikomeye abo bantu bikorera ibyo bintu njyewe narabanje ndahaguruka ndagenda njya ahantu mu baturanyi ndabwira se ko intambara yabaye wumva Deo yapfuye wumva binakomeye mwarese tukaba twibereye hano bikazarangira ko njyewe abantu banzi cyane ntibazansange kuri aka gasozi. Ubwo rero njya aho hantu hashize nk'iminsi itatu ba bantu barambwira ngo reka ngo buriya ngo byashize byarangiye tubona za mpunzi zitakiza naho kumva ubwo bariyeri zari zabaye nyinshi n'abazaga babiciraga mu nzira babiciraga mu nzira guturuka hano za Nyabarongo kuzagenda n'amaguru kazarinda ubwo ugera iriya nyine iwacu mu majyepfo. Tubona abantu ntibakize ahubwo neza icyo gihe bavuga bati byarangiye nta kibazo gihari naragiye nsubira mu rugo
ariko nge subira mu rugo nsanga babaturanye bacu ahubwo batangiye gutwara ibintu iwacu babihabaga ibintu by'imyumbati y'ubugari cyane bagiye ku bitanda by'imyumbati batangiye gusahura gutwara ubugari ama imyumbati intuza imyumbati nyine bari banitse bajya no mu nzu batwaramo n'iyindi myumbati yindi babaga bashyizeho ngaho izajya nko ku isoko urumva mu cyaro baba bahinga bimwe bakagurisha ibindi bakarya yeah ubwo ni ukuvuga rero ngo icyo gihe nibwo noneho twese twatangiye gufata umwanzuro wa nyawo dusa nk'abahunga bagenda ariko mu guhunga tugenda byari bikomeye cyane nubwo hari iwacu bariyeri zari zitarajyaho hose ariko aho wacaga naho watambukaga ba bantu babaga bari ku gasozi hirengeye bakureba bamenye urubuza bacunga aho werekeye bagafata abana bato bato bakavuga bati muturebere kwa runaka muducungira aho bari buge aho bari buge abantu babanje guhisha abantu mu baturanye bisanzwe bazi ko ari ibintu biri burangire ndibuka ko iwacu twavuye mu rugo tujyaho bita kwa Martine Muhire kwa Martine Muhire bamenya yuko mpari njyewe n'umwana nza kuvaho ngaho nanone ndagenda tujya ahandi hantu bita kwa mugenzi nsanga y'abandi bantu bo kwa data wacu urumva bari abantu b'inshuti twabanaga umunsi ku wundi ariko biza kurangira ibintu bikomeye uko twazengurukaga aho ngaho niko abantu bari batangiye kwicwa niko basahuraga urusorongo niko bari batangiye guta abantu mu matuwarete niko ibintu byari bikomeye kuri uriya musozi ndabyibuka mu rugo mwari mukiri kumwe mwese ntabwo twari tukiri kumwe twese twari twamaze gutatana ari twamaze gutatana umwe yagiye ukwe undi yagiye ukwe birangira rero tukumva ngo kanaka yapfuye ariko amakuru tukayahabwa na ba bantu baba bavuye kwica wenda ukaburi nk'ahantu ngo bagufashije baguhishe ariko n'ubundi bakahava mu rugo ngo bagiye gukora bakajya ku kazi ndagenda ahantu narindi hari hari umudamu wari uhari kandi uwo mudamu yari inshuti yanjye niyo mbyibutse hari ibintu mba numva nyine biba bikomeye kubyakira ibaze ko uwo mudamu twarahari igihe twahageze nahageze ari nijoro baravuga bati ntago turi bukwakire umusaza wari uhari na basaza b'uwo mudamu barangije bo baravuga bati nta kibazo ni muryame nabo bararyamye byibura aruhuke kunyagirwa aruhuke kunyagirwa cyari gihe cy'imvura imvura yari imeze nabi kandi ubwo urumva ntago umuntu yari afite umutima nyine ngiye kumva numva aravuze ngo we mumushyire ku ruhande hatagira umuntu uza kuborosora ngo banshyire ku ruhande nyine bivuze nibanaza ku bagusanga nyine ku ruhande bahita bagutwara urabona mu cyaro hari ukuntu kera basasaga bacaga ibishangara mu rutoki bakabisasa hasi bagashyiraho imisambi abantu bakaryama bakiyorosa nyine ibiringiti bya kera biringiti bya rufukura bizi noneho njyewe bakavuga ngo njye ku ruhande kujya ku ruhande nibaza kuza aba ari njyewe nyine bari buze kuza guheraho noneho mu mutima wanjye ndavuga se uyu ni wa muntu ubivuze twari turi inshuti naranaje hano numva ko nshobora kuba naharokokera ubwo iryo joro turaryama buracya bumaze gucya umusaza papa wabo arangije arambwira ati rero ntabwo ibintu byoroshye uwo musaza we hari n'abandi bantu yabaga ahishe mu nzu ariko hakaba hari ibintu yakoraga byo kujijisha yarasohokaga akagenda ku irembo w'ikintu yakoraga yabazaga ubuhiri abubariza interahamwe nyine we yabaga ari aho ari mu kubaza ubuhiri nyine abereka ko ari mu kazi nyine ko bari kumwe byo kujijisha agasigara nanatetse zimiri nyine yari aho acunga amakuru yose uko agenda n'iki byose ariko nta minsi mbese ni ukuvuga ngo nta minsi twigeze tuhamara
ahubwo nko mu masaha ya saa yine mu masaha ya saa yine gutyo z'amanywa twagiye kumva twumva induru ziravuze ubwo jyewe nari impari nari mfite umwana nari narabyeye 93 ubu ngubu ni umukobwa w'inkumi gusa tukiraho niba ari ikintu kinagoye cyangwa se kibabaje kugira ngo ube wabona umuntu kwakira ufite agahinja byari ibintu bigoye cyane umuntu akwakira ufite umwana icya mbere abo wasangaga mu nzu nabo kandi bihishe wenda nawe ugiye kubasanga ngo mwihishane hamwe barakubwira ati hoshi genda umwana ataza ngo araza kurira bahita umwana ararira twicishe ubwo bakaba barakwirukanye ngeze amahirwe rero mba ngeze aho hantu kuri uwo musaza aho narindi nyine hari ibintu ibyo bita imitiba bajyaga babikamo imyaka kera amafirimba avuze akaba hari umugabo w'iwacu witwa Gasana wo mu bwoko bwo mu badanga ubwo ni abantu b'abaturanyi bacu bo hakurya y'iwacu kuko twebwe iwacu ubwo ni mu Bagesera noneho Gasana ngiye kubona mbona aje yirukanka mbona amaso yatukuye we yatarutse urugo yari umugabo muremure cyane ahita ataruka urugo abaguye mu rugo imbere akigwa mu rugo imbere ubwo ba bantu wa musaza aza yihuta ati igitero cyaje va mu nzira ubwo ni ukuvuga ngo nk'uko nafata kano gatambaro ahita afata ka kana akanaga mu mutiba nanjye ntwara gutya nkururana cyane arantwara aragenda hari ukuntu bajyaga baca ibibingo imbingo bakaziharura neza bakazazubakisha urugo mu gihe cy'impeshyi bitegura gukora amasuku y'ingo nyine noneho hari ahantu hari hegetse urubingo rwinshi mu gikari cye aragenda urubingo rukokoye irukokoye yegura umuba wa mbere wigiza yegura uwa kabiri aramfata gutya ansindageramo ariko ni nkugura nga ansindageremo sinabona uburyo mbivuga ayizana ya miba nayo agerekaho arangije aravuga ati ntuvuge umwana nawe nari nge nashakaga kuva muri iyo miba nyine ngende nge kureba umwana umwana uko yakagiye muri wa mutiba yagiyemo atangiye kurira asanga batazemo igitoki harimo igitoki cy'imineke bataze igitoki cy'imineke bataze rero umwana akigeramo kubera yaranashonje adaheruka no kubona umuneke n'iki umwana ahugera kuri cya gitoki nyine kakijyaho karakirya n'ibishishwa n'iki byose nuko ntiyavuga ariko wa mugabo uko ndi muri ya miba y'urubingo nkareba ukuntu abantu b'interahamwe baho ngaho ikangoma bose bari gufata intuza bashaka kumwica nyine ibisonga ariko kuko yabasombaga uburebure ugabafasha agafata nka kamwe akagafata akagakubita kandi bakagwirirana ari nka batatu akongera nanone abandi nabo bakaba baraje ari benshi sinzi ukuntu yabaciyemo kuko bari bamukubise hasi banamukomerekeje arataruka arirukanka yarirukansa arabasiga bose ubwo naho ngaho naherukaniye na Gasana ibyakurikiyeho ntago mbizi ariko ubwo urumva ibintu nagiye mbona uko bimeze kandi byose kuba narabashaga kuba mbyibuka cyangwa se ariko kumva navuga nkumva ntago biranzamo nkumva ntago biranzamo tuza kuva aho ngaho rero uwo munsi baravuze bati byanga bikunda bashobora gukeka yuko Theodeta ari hano n'umwana kuko amaze kugenda twavuye hahandi tuza mu cyumba umwana urumva yari ari gukambakamba aza gukambakamba umwana arenga umuryango ajya hehe ajya hanze mu mbuga akijya hanze mu mbuga hari umuntu wamubonye abona ako kana abonye ako kana ni abantu batari bafite abana batoya ubwo urumva yahise akeka ko harimo iki harimo inyenzi mu nzu nta kindi rero cyakurikiyeho uwo munsi mu mugoroba haguye imvura nyinshi cyane haguye imvura nyinshi cyane ku buryo n'ibintu byanjye ibyo nari narigeze kuvana ku ishuri byose niho byari bibitse ari amakayi ari ibiki ndibuka ko banzaniye uburingiti
umuhungu waho mukuru arambira ati rero he ku mwana wawe amakuru yamenyekanye kuri hano bataza kugera gute bataza kukwica ariko ndabyibuka iryo joro bazana ibyo kurya nyine baryaga amasosi y'amanyama gusa baryaga amasosi baryaga inka z'abatutsi gusa nuko barangije bazana ibyo kurya bashyiraho akajya mbona ukuntu bashyira mu rusenda nyine urabona abantu barya boyire nyine gushyira mu rusenda ukuntu bakajya babirya nkabona bari hanagura ibyuya ibimyira biri kumanuka bakambwira ngo ngaho nawe hutaga supu ngo utaza gupfa ngo ni mutaga supu ngo ntaza gupfa umukecuru wari uhari akaba ngo n'ubundi nushaka kurye ngo cyangwa ubireke ngo n'ubundi uraca umuti nta muraro n'ubundi akanyuka ashotse noneho uwo musaza yari yokeje ikijumba aragenda arakizana arabanga iki kijumba wakojeje mu gasupu karya ni hoya ntimumpa amazi y'umugezi banzanira amazi njya cya kijumba nywa n'amazi ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu byari byoroshye cyane iryo joro nibwo navuye muri urwo rugo kuko hari igitero cyari cyapanze kuhaza kuhankura imvura yaraguye inyagira ampetse umwana umwana urumva naramufashe ndamuheka ndangije tujya mu masaka ahantu mu mibyuko y'amasaka ariko muri iyo mibyuko y'amasaka hari hagiye harimo n'ibiti by'amakawa bari barateye amasaka ariko hari ibiti by'ikawa bitari byinshi hakaba hari igiti cy'ikawa kinini cyari gifite urabona nk'uko wenda kiriya icyo mbona hariya kimeze ko cyo cyari gifite ibishami binini cyari kigaye mbona aho gukandagira harahari ndavuga ati rereka nigira inama nurire kino giti nzamura ukuguru numva birakunze njya muri cya giti hejuru n'umwana mu mugongo wa muntu nawe araza bwa buringiti arabudushyiraho gutya nyine ikiringiti cya rufukura kibona kugira ngo imbeho itaza kwica umwana turifubika kugira ngo n'imvura wenda igire noneho byageze aho imvura iragwa yanga guhita ibinya biraza mu birenge umwana ari mu mugongo umwana numva ashatse kurira kubera inzara nanone no kumva n'imvura nyine iri kutunyagira ntago nari kumukura mu mugongo ngo mbashe kumuha ibere icyo nakoze nagiye kumva numva wenda hari nk'akantu k'ubwenge kaje ariko kubera wa munaniro rwa ruringiti rwuzuye ibizi by'imvura n'iki tugiye kumva numva ururingiti rugize gutya noroseye ku mutwe numva cyaturemereye gihita kigwa hasi kiguye hasi tubona umuntu ufite itoroshi nko mu metero nka 15 uvuye aho twari turi ndavuga ati ubu rero noneho turarangiye ariko umwana nawe asasa atangira kugira gute atangira kurira yari ashonje reba kuba uri mu giti hejuru uhetse umwana reba noneho no kumwururutsa kugira ngo we washaka buryo cy'umubeshya ngo uramuha ibere ibere se ryabaga ririmo iki utariye utanyweye ufite ubwoba ndangije nkajya ngira gutyo urumva hari mu kwa kane kera mu byari wacu amakawa yabaga yeze muri biriya bihe nkajya ngira gutya ngafata nkabanza nkaryaho ku mbuto z'ikawa nkajya numva imbuto z'ikawa zihishije icyo nsanze ari kibisi nkakijugunya narangiza nasanga noneho akandi numva karimo akaryohere nkazajya mfata ya mitobe y'imbuto nkakandira ku mwana nyine nkamuha ibindi nkabimuha akabijundika mu kanwa nyine kugira ngo aceceke yumve binaryoshye noneho ubwo yamara kamwe agashaka kandi agashaka ko tuguma muri ibyo ngize amahirwe imvura irahita cya giti nkimanukamo wa muntu w'itoroshi ntago yatugezeho yarakomeje aragenda ajya hirya babaga bari kujya nk'ahantu wenda bahiga abatutsi muri iryo joro noneho ubwo byarangiye umuhungu wo kuwo musaza imana imuhe n'umugisha ubwo kubindeba wenda namusabira umugisha ibyo abandi byo simbizi kuko ntago nabibonye ariko yaraje aza amurika igitoroshi noneho kinini noneho ndavuga ati nyagasano ntabara unkize undenze uyu munsi kuko birarangiye ndavuga ati ubu ndapfuye mpfiriye hano n'umwana
ubwo urumva twararushye cya giti nyine nkimanuka mpamagarara hasi bisanzwe ariko nibaza ndajya hehe ndaca hehe mu mwijima mu ijoro ubwo baraje tubona niwe ati muracyari bazima turacyari bazima yarambajije ati ndashaka ko uhitamo ahantu hamwe niyemeje kuguherekeza nkakutwarayo akaba ariho ubugiye ukava hano kuko byagenda kose byamenyekanye uri mu guhigwa cyane ubwo ndangije ndamubwira ntese ndajya kwa ndajya mu by'Imana hari hariyo mama wacu yari afite umugabo w'umuhutu mama wacu ndavuga se ndagenda njye mu by'Imana ati mu by'Imana njyewe uburi kuri tera makuru yose ndayafite uragenda metero 20 usanga nubundi hari iki hari bariyeri ntaho warenga none se ubu nerekeze hehe ndangira ndatekereza numva umutima urambwiye uti erekeza ahagana imbuye ubwo urumva aho narindi hari ikangoma iwacu ari hakurya ikarama urumva nayo narenza agasozi k'iwacu nzikangoma kangoma nyivaho nayo nshaka kwerekeza imbuye ku muhanda ujya muri Vunga ubwo nahise ntekereza ahantu hari abana b'inshuti zanjye aho bitaga kwa Sebushishi ndavuga reka wariho nerekeza ubwo hari abana baho b'inshuti zanjye hari n'umukobwa twiganaga na mukecuru waho nzi ko yari umuntu nkunda cyane reka ubwo twari inshuti ngeyo ndamubwira ni rero ndashaka kumperekeza ukanjyana hehe unjyane kwa Sebushishi ubwo muhungu aramperekeza turamanuka turagenda tujye twambuka umugezi biturumanza ni umugezi ubamwe ibitare byinshi ni umugezi wuzura cyane ugoye ugabanyambuye na mayunzwe ubwo ngubwo ngeze muri tugeze kuri uwo mugezi turambukanye naranyambutsa duterera hakurya tugera ahantu ho bita kwa Goresi Goresi ni umuntu wajyaga avura abantu agatera inshinge nyine yari nk'umuganga ariko batera inshinge baba mu cyari wabo mu giturage nyine turahagera tuhageze dutambika umuhanda werekeza aho nari namubwiye ko nshaka kugana hari harimo urugendo rurerure nk'urw'iminota nka 40 n'amaguru ubwo turagenda tugeze nko mu cyakabiri kugira ngo tugere hahandi twenda kujya arambwira ati rero urabona hano ntago genda uwinahangaha nta nubwo ariho nkorera ngo ni ukuvuga iyo umuntu akubwiye ngo niho ntabwo ariho akorera ni uko atari wowe yicira urumva ati noneho rero wowe nubona niwumva induru ziri kuvuga zituruka inyuma wumva induru ziri mu muhanda zituruka inyuma wowe uzajya ukora ibishoboka byose uhita ujya hehe ujye haruguru y'umuhanda wikinge ku gihuru nubona nanone barimo baririmba ngo tubatsembatsembe ngo tubagire bagufi ibintu nk'ibyo uzajye noneho ab'imbere wongere ukwepe ujye munsi y'umuhanda ubwo nibamara gutambuka usubire mu muhanda ugende aho hantu narahagenze ariko nakubwira ko nabonye Imana njye nabonye Imana naragiye mpura n'abantu bari kugenda batari igihiriri igihiriri cyaratambutse nabigenje kwa kundi yambwiye nyuma yaho mbona abasore babiri mpura nabo ariko mpuye nabo bo mbona nta kintu bitwaje urumva si ku musozi w'iwacu ntago nari mbazi mbona nta kintu bitwaje ariko ngira amakoba kandi mbona kubakwepa ngo njye munsi y'umuhanda ntibiri bukunde ahubwo nabo barambonye bajya kunyihisha munsi y'igihuru ndangije ndavuga ati pu bariya bo ntabashobore kuba ahubwo nabo bari kwihisha nkomeza ya wa muhanda ahantu rero naje guhurira n'ikibazo ni uko naragiye ngeze imbere numva ikiriri cy'abantu bari ahantu hamwe kandi bamwe bari guseka abandi bari kuvuga nyine ubumva ari nk'abantu bahugiye ku kintu nkigera aho imbere kumbi bari barimo babaga inka barimo bagabana inka byari bimaze kuba mu masaha ya saa kumi z'igitondo isaa kumi za mu gitondo bari barimo barambitse inka ahantu gutya munsi y'umuhanda kandi aho hantu bari bayirambitse babagiraga iyo nka
niho hahandi naringiye ngewe numvaga ko ari abantu nizeye ngiye guhongerayo ndavuga ati rero nimbacaho kuriya barahita banantema batabajije batanarebye n'uwari we kandi nubundi nta kindi barabamenye ko nkiriho bahite bandangiza kuko icyari kiriho cyari uku kwica nyine ndangije ngeze imbere urabona mu giturage hari ukuntu abaturage kera muri iyo myaka ya za 90 na kangahe bakoraga tuwarete zo mu rutoki ugasanga tuwarete wenda bayishyizeho ikintu ibintu by'ibiti bimeze gutya ariko yaba yaruzuye batakiyikoresha ntibanayisibe ngo bayisibanganye ariko bakarundamo ibintu by'ibiguri ibintu by'iki noneho ndatambuka numva muri njyewe buriya hari ukuntu Imana iguherekeza ikanakubwira ikanakuyobora numva amajwi menshi mu mutima ati ntunyure hariya ntunyure haruguru y'abari abantu noneho nsa nk'usubira inyuma nzamukira mu rutoki nk'uko nasubira inyuma nkazamukira muri ziriya ndabyo ngenda nkiki hahandi bari guca ariko muri rwa rutoki hanindi guca ngwa mu cyobo naguye mu cyobo muri urwo rukerera naguye mu cyobo cyasibamye kirimo toilette basaga nk'aho banayisibye vuba mpetse n'umwana nawe byumve guko nakamanutse rero nagiye kumva numva akaguru kamwe kaguye muri toilette akandi gasigara hejuru gasigaye hejuru nshaka gutaka ariko mbona n'ubundi nta muntu ndi butakire ariko ndabanza ntega amatwi ko ntawe unyumvise ko hari ikintu kiguye buriya rero abantu wenda babaye mu cyaro barabizi buriya ibishangara iyo byanyagiwe ntago bivuga buriya niba hari ikintu kigira disipuline ni igishangara cyanyagiwe ntigishobora kuvuga ugikandagiraho kiba gicecetse kuzuba cyaguteza abantu ibishangara rero mbicaho gutyo ngwa muri iyo wesi maze kuyigwamo kuguru kumwe kumanukamo kundi gusigara hejuru hafi aho ngaho hari insina mfata insina gutya mbese nyine kugira ngo ndwane no kuzamuka ngira amahirwe mbona n'akandi hirya ndafata mva muri wa mwobo ariko mvamo amaguru yose kugerera nk'ahano gutya mu mavi kuko kuri kwa kuguru kwaguyemo ari umwanda ubwo ndagenda mfata ibishangaro urumva nyine n'ukugenda n'ukwihanagura nta bintu byo kuvuga ngo ni umwanda ngo amabyire kada mfata ibishangaro ndihanagura rwose neza cyane ndangije ndakomeza ndagenda manukira hajya kuba mu marembo ku rugi rwabo rwa saro ndakomanga nkomanze umuntu waje kureba umuntu ukomanze ni umuhungu waho mutoya umuhungu waho mutoya witwaga Viatore Viatore araza turajya hehe hano urajya he muri ibi bihe hano kuje gutuma badusenyera ko ari ibibazo mbese basi mwampishira ijoro ryonyine ati nta hantu wabona ujya ntaho ati ubwo va hano ugende batakwica dore ngabo ari bari kubaga inka hirya ndavuga se ndorongotane ngende ntiwoya ntibwira noneho mama wawe umubwire ko ari jyewe umubwire ko ari Mutoni ntumubwire ko aza tukabonana umukecuru yaraje buriya hariho abantu babaga mbese bafite umutima muzima umukecuru yaraje akimara kuza abona ni njyewe ashaka icyo akora arakibura kumbe mu nzu yabo harimo abandi bantu benshi b'abacuruzi abo bantu nyine bari abakire b'abacuruzi b'iki bari bihisheyo abo bantu bari bihisheyo rero urumva ntibashakaga undi muntu uza ikibazo ubwo urumva cyatumaga batanyakira ni wa mwana uri mu mugongo guhisha umuntu ufite umwana byari ibintu bigoye cyane banyangira ko ninjira mu nzu mukecuru ikintu yankoreye mana ikintu mukecuru yankoreye yaragiye azana ibijumba abishyira mu ishashi uburyo twabona abonye ugura bwumva
Fata ibijumba bijumba by'umweru nka bibiri abishyira mu ishashi arabipfunyika arambwira atakira ibi bijumba bifate aragenda ampa n'igikombe hari ibikombe bya kera byabaga bifite imihiro gutyo ibikombe bitaga kigozi bya kera byabaga bifite imihiro azana igikombe kirimo amata ndavuga ati n'iryo bibijumba naheruka kurya biranyica nywa ya mata ndayanywa n'umwana nawe ndamuha ariko mburi ikintu umwana mushiriramo nyine byibura ngo mutwarire nayo mata umukecuru arambwira ati ibintu bimeze nabo ubwana cyeye burenda gucya ubwo byaremaze kuba nka saa 11 saa 11 urebye z'igitondo nangeje arambwira ati ngwino nkwereke umukecuru ubwo aranjyana turazenguruka urugo rwabo hari ahantu umugende w'amaganga cyangwa se kwa kundi nka zabaga ziri mu rugo aho zagangaga nyine bagaca inzira umuyoboro w'amaganga munsi y'urugo bari bahatemye igitoki ndabyibuka cyo guteka masanga amakoma arambitse hasi n'umutumba baraye batemye arangije arambwira ati noneho genda ujye munsi y'urugo uryame hano wishyireho ayo makoma ukore ku buryo umwana atarira ati umwana narira uzajya umanyura kuri icyo kijumba umushyirire mu kanwa ntari buvuge mbigenza gutyo ariko aho hantu ubwo urumva kwa kuryama mu maganga na ya makoma amakoma ntago ari uvango ni umwenda nubwo yaba ari umwenda watota amakoma yose yahise acika noneho ndyama mu bisogororo by'amaganga neza ubwo mu kanya gato yangiye kumva numva abantu baratatse babavumbuye hakurya yanjye mbona n'imbwa zari ziri kubirukanka narizo zibavumbuye bahita babica ureba ndeba ndarunguruka gutya ndabibona ko barimo babica kandi ndavuga nti ninza kuva aho hantu nkagenda biraba ari ikibazo mu kandi kanya yindi mbwa ibingezeho indi mbwa ibiraje nyine ibirahageze ivuye hahandi igeze hahandi yanga kuva ahantu ndi irabyanga pe yambwe cyanga kuhava mukecuru arongera atuma umuhungu we umwe aramubwira ati genda undebere wa mwana n'umwana we ko bakiri bazima ubwo baraje akihagera ati muri bazima cya kibwa mbona baragihamagaye kiragenda simbizi nimba bari baziranye ariko batangira kujya kunegosiya ukuntu ngomba kugira gute kuva aho hantu kandi ntagiye mu nzu ngo ntume ba bantu bababona ni ukuvuga ngo njyewe naragumye ndagenda ku musozi nta muntu watumaga mbasha kujya mu nzu kubera umwana ni ukuvanga Imana yandinze niyo yabikoze y'ubwayo noneho uwo mukecuru ahamagara umuhungu we mukuru w'interahamwe aramubwira ati ndashaka ko uyu mwana mutagira ikintu na kimwe mumukoraho mumurekabeho uyu mwana mumurekabeho n'umwana wahetse mumurekabeho ati mushaka icyo gukora ubwo rero nta kindi cyabaye yahise ahamagara uwundi muntu w'interahamwe babaga hari ukuntu bikozemo amakipe y'abashefu nyine bo baragenda barahura aho kugira ngo njye mu nzu kwa hahandi bahita bamperereza iyindi nterahamwe yo irantwara injyana iwayo ubwo urumva nahageze mu gitondo urumva nkihagera mu gitondo ubwo urumva ukuntu nari imeze umwanda nari mfite ibisogororo nari mvuyemo ninjira mu nzu arangije arambwira ngo ibyo se ni ibiki waryamyemo we urumva iyo nterahamwe yari inzi yajyaga imbona ariko ngiye hahandi kwa ba bandi nuko noneho arangije arambwira ati nge fata amazi ukarabe hariya nyine nikureho bya bindi arambwira ngo fata amazi ukarabe niyo myenda wambaye uyimese ngo dore isabune noneho ndavuga se uyu muntu ashobora kutaza kunyica sinzi n'Imana iri kumukoresha iyo nterahamwe ifata igare iragenda igihe ahantu bita muri vunga aragenda agura amavuta ya gikotoro agenda azana n'ifu y'igikoma kuko urebye ni nkaho pe nubwo twari twanyweye amata ariko n'ubundi wabonaga nta buzima dufite azana n'ifu y'igikoma araza
arangije arambira gusa ikintu cyanteye ubwoba nuko mu nzu yiwe nkinjiramo nasanze hamanutsemo uruhande rw'inka rwose avuye gusahura ubwo nyine bari baraye bagabaniye aho hafi urumva ko bagabanye muri urwo rukerera birashoboka ko arizo yari byo yari yakuye aho ngaho nk'igipan nkuru nk'ikintu za niba ari igitako niba ari igipande cy'inka kiri kurereta hahandi imbere ya hahandi ndi nyene muri iyo nzu cyareretaga hejuru y'amashiga hejuru y'iziko ndareba mbona mu nzu yiwe hapakiyemo amakese menshi ibicupa birimo byeri ibivide ibintu nk'ibyo urumva nibyo babaga bakuye nk'ahandi hantu nyine mbese hari harimo ibintu byinshi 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 cyane ku buryo utabonaga ahantu ho gukandagira arangije urumva yavuye kuzana bya bindi namaze gukaraba maze gukaraba n'iki arambwira ngo tekera umwana igikoma sinzantu yagiye arambwira ntugire umuntu ukingurira ntugire n'umuntu uwo mwana ukore ku buryo atarira narira ubwo nyine turabonana numva ko yambwiye gutyo aragenda agarutse ariko ubwo nkumva umutima wanjye nkavuga ati uyu muntu wenda agiye kungirira impuhwe wenda kuko anzi aza aho nkuruka hariya wenda wenda hari ntago azanyica nuko ubwo ku meza akaza niba ari ameza nk'uko yameza ameze yazaga akarambika arambitseho imipanga arambitseho grenade harambitseho n'ibiryo nta biryo hari harambitseho ahubwo ibintu byo kwicisha gusa ibaze n'imipanga igiye iriho amaraso gutya n'iki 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 sasa yaragarutse sinzi aho yaravuye akiza urumva umwana we namaze kumukarabya no kumusiga araryama arasinzira noneho nanjye ndavuga ati nanjye ngiye kuryama nsinzireho wenda umunsi umwe numve wenda ko ubuzima nyine bwongera kumera neza ubwo urumva nta kindi yari yanzaniye aho ngaho kandi ubwo urumva umugore nawe umugore wiwe ntumbaza aho yari yagiye ntago mbizi ariko ikintu cyambabaje cy'uwo muntu yarambwiye ngo bino ngo urimo urabibona ndabibona ngo akazi katubanye kenshi muri iyi minsi ngo akazi kabaye kenshi ngo ni ukwihangana nyine ngo uyu munsi twakoreye iwanyu ngo Jeanne Rwamukwaya ni mubyara wanjye ngo wa wundi ngo wakundaga kuragira utarajyaga yambara inkweto yari umugabo muremure w'inzobe ufite nk'ikirenge se yakwambara nimero zinga yari yarabuze nimero yambara ubwo yari muremure cyane urumva mu cyaro nyine babaga bigendera n'ibirenge icyo gihe bamwe ati yatuzengereje ati yagezeho noneho aturasa imyambi irashira ati birangira agiye ku mpinga y'umusozi akajya dutera amabuye ati byabaye ngombwa ko bahamagaza abajandarume b'i Nyanza ati ubwo urumva abantu bamukoreye ubuzamu kugeza ubwo abajandarume baza ati ubwo rero cyakora ati twakishe ati kwa baso wanyu naho ati naho twahageze akajya atubwira nyine akurondorera abo yishe barunaka na barunaka bapfuye kwa runaka twamubuze kwa iragena n'umugore nabo twabuze aho baherereye ariko turacyabashakisha ariko akazi ni kenshi cyane noneho we akabimbwira wumva ari kuganiriza umuntu usanzwe kandi ngiye ibyo bintu byose arimo ambwira arimo anyereka ukuntu imihoro yanduye n'ibiki byose urumva warapfaga navuze ntubwo arabimbwiye nyine ni njyewe ugiye gukurikizaho mu by'ukuri kuri iriya myaka nari mfite cyangwa n'iki guhura n'umuntu akagukorera iyicarubozo niko navuga garama hariya gira gute kugufata ku ngufu n'iki n'iki bigeraho noneho niba umugore yaraje kugaruka sinzi uko byanagenze niba yari yanamubwiye ngo agende njyewe ntabwo mbizi bigeraho araza yongera aragaruka yanyweye ibiyoga byinshi cyane n'iki ariko ngire ngo nta bantu bari bigeze bamenya ko zibi kuko urumva ko bari babiziranyeho yuko mpari noneho bwarakeye barashwana
bashwanira amagare bashwaniye amagare bagiye gusahura ahantu aho hantu kwa Irage na bari bamaze iminsi bakoze ubukwe umudamu we nawe twari twariganye ariko akora mu bintu byo gufasha bari abantu babana n'ubumuga bwo kutabona hari ukuntu icyo gihe kera ari umushinga wari ukize ubitaho abagikabwayi none abakozi bakoramo bakabaha amagare umugabo wiragena nawe gucyo gihe yakoraga mu bintu bya niba ari by'abagoronome niba ari iby'iki urumva bashakanye vuba ari abajeni marie bari bafite n'akabutike urumva bagiye gusahurayo noneho bashwanira amagare yaho ngaho yo kwa Iragena bamaze kuyashwanira ndabyumva urumva amakuru yose bazaga bayavuga ndabyumva bamaze kuyashwanira ha handi kwa wa mukecuru wari wa mumpaye ngo ampishe bucya mu gitondo bajya gushwana bapfuye ibyo bintu arangije ati muze mufate n'umuntu wanyu abivuga nyine cyane abantu bamenya ko ndi hehe ndi ha handi ubwo arangije batese wa muhishe ko mukecuru yadusabye yuko uriya mwana n'umwana we bagomba kubaho koko birangira n'ubundi bagumye gushwana bahamagara indi ntera hamwe yitwa Rukara bitaga Rukara yimbuye nayo yaho ngaho ni igisanga niko bahitaga ubwo nawe araza yaravuye kurangura inzoga zari inzoga nyinshi cyane hari ukuntu mu cyaro bahambira ku magare amajerekani nk'abiri hano andabiri hano andi hejuru ugasanga umuntu atwaye nk'amajerekani atandatu ari umwe nawe ashoreye za nzoga ziwe ubwo wa wundi ahita aza ahita nsohora mu nzu vuba nabi nabi cyane nyine ubwo urumva bo bari bafite ibyo bapfuye njyewe mbigenderamo nyine nanjye abantaye no hanze ariko ntago navuga ngo ni njyewe wari uriho kuko numvaga nta buzima mfite wa wundi nawe abarambonye aravuga ngo uracyariho ndavuga ndacyariho ubwo urumva we yari atuzi twajyaga duca iwabo turimo kuva ku isoko aho ngaho imbuye hari agasoko uracyariho ndacyariho hoje tugende rero ngufashe uje tugende ngufashe mwese ugiye kumpisha tugende ngufashe kuguhisha se kuguhisha ubu turimo turahisha cyangwa turi guhishura jya imbere tugende nahise numva nyine ko birangiye za nzoga zashoreye yari afite akabari bari baza aho bazijyana ubwo njyewe icyakurikiyeho nagiye imbere aranshorera akajya agenda mbaza ese ubundi iwanyu ntibariyo kuki waje kwihisha kuri uyu musozi ndamubwira rero ko njye nkubwiza ukuri ntago nari kwihisha ku musozi wacu baranze cyane bampiga ariko kuri kano gasozi nta bantu banze niyo mpamvu mumfashije mukampisha wenda imana yazabaha umugisha n'iki n'iki ngo ubuse imana irahari ngo uwo wirebye n'amaso yawe ubona imana igihari ngo imana ntayikibino ngo ubuse ubona imana ngo imana ngo iri gutuma abantu bapfaze ngo birahari ndavuga nti imana nta hantu ijya nti imana irahari turakomeza turagenda tuza kugera ahantu mu kantu k'akabaya turenze iteme ryaganaga munsi yiwe uwo Rukara arambwira ngo hagarara ndahagarara atari ku bundi kutambuka ngo ujye iwanyu iwanyu uko tubizi bagihari bari mu nzu bari kwenga za bya bitoki by'iwanyu bari kuvunura bari gukama inka bari kugira gute wakwiyambukiye ukajyana n'umwana akanywa amata ntimupfire kuri aka gasozi mwishwe n'inzara nahubwo yagira ngo nambuke nyine njye hakurya ab'iwacu wenda aribo banyica babona gasa n'uwagize ikibazo cyo kunyica kandi bari bamubwiye bati twari uyu muntu dufashe urumva yari isheni bampererekanya nyine twari uyu muntu dufashe noneho arangije aravuga ati rero njye nawe uguhisha nagushobora ubu ngiye kukwica ndangije murema mu maso sinahumbya kuko numvaga ko bigiye kuba nyine arangije ngo none se kundeba cyane mpese ubu koko ugiye kunyica nti uratinyuka unyice koko ndangije ndamubwira nti unyice ariko nawe uzapfa icyo gusa nabwiye unyice nyine ariko nawe uzapfa ndangije ndanamubwira njye nyine byageze aho numva ndababaye numva ndambiwe n'ibintu nyine bari kunkorera ndangije ndavuga ati rero niba unyica nyica niba undeka ngende ndeka ngende ntariko ubaye uri umukristo ukabuza imana ukagusenga wandeka nkigendera kuko n'ubundi nunyica nawe urapfa ariko urumva napfaga kuvuga nyine byari nko kuvuga ukombonye arangije niba yarambwiye ngo
ngo umwana kuki ntamufata ngo mujugunye ngo akaguma mvuna ndamubwira ntago umwana wanjye namujugunye ntago namujugunye ubwo birangira rero ambiye afata nyine cya kintu za cyagihiri ni agare igihiri ni kintu kimeze nk'icumu ibyo bitaga ibisongo igiti kirekire babaga bagitwe urabona nka kino giti cy'umutaka kime kino cyuma ariko hasi kikaba gisongoye cyane kuburyo ashoboraga wenda kukigutera niba ateye mu mutima niba ateye hano mu irugu nubaho bateraga hose cyahitaga kikwica cyabaga gisongoye kandi gikomeye arangije arambwira ati rero kuramo uwo mwana ngiye kukwica tangije ndamubwira ariko uranyica inyungu uri bukuremo ni iyi nunyica urakira nunyica se urabona amafaranga nunyica waretse nkigendera ngo ntiwaretse ngo genda rero ngo wambuke ngo uge iwanyu ntiwacu ntago njyayo kubera ko bahita banyica ati none nanjye ko ngiye kukwica ndatakamba gapfukama hasi imbabarira wenda nzajya nguhingira njyewe nzi guhinga ndabizi narabimenye nkajya umva ukavuga amagambo menshi cyane arangije arambwira ngo ke ngo niba wemeye kuzajya umpingira ngo uje tuzamuke mu rugo turagenda tukigera mu rugo umugore wabona hinjuye undi mugore uhetse umwana akibona agasura umugore mbona nawe ahinduye isura ndaraho ngaho buracya mu gitondo ati tujye guhinga umugore ati tujye guhinga dufata inzira turambuka tugiye guhinga ariko aho twajyaga guhinga hari ukwambuka umugezi nahingaga mfite umwana mu mugongo tugajya dukura n'imyumbati ahantu bari barahinze imyumbati ntago nari nemerewe guhekenya n'umwumbati nta mbaraga nari mfite kugeza ubwo inyota yanyicaga hasi hari hari umugezi nkamanuka nkagenda nkanywa amazi namara kunywa amazi nkazamuka nkongera ngahinga ya ubwo rero ubwo byaje kugera aho ngaho buracya mu gitondo dusubira guhinga hari ku munsi wa gatandatu ariko noneho umugore umugabo yaba yagiye aho ngaho mu bintu byo gucuruza iby'inzoga byiwe umugore akambwira afata ijerekani ujye kuvoma kandi kufata ijerekani ukajya kuvoma urumva ni ku musozi ni urupfu kandi nkagenda njyenyine ni ukuvuga ngo mbese ntako batagize ngo bampereze urupfu ariko bakabona ndagarutse amazi ndayazanye nageraho fata umuhini usekure imyumbati urabona gusekura imyumbati wenda b'iki gihe mwebwe muzi ko ubugari buboneka kuko umuntu bajyanye ku mashini bagasya usekura imyumbati ugasekura n'umuhini ukayungurura uhetse kugeza igihe uzagwiriza ifu abantu bari mu rugo bose bariye kandi ntago wabaga wemerewe kubiteka nta cyizere babaga bagufitiye cyaraziraga ugakora ibyo byose wamara kubikora ubwo nijoro ubwo urumva bararaga birukanka abantu bajya gusahura bajya kugira gute nijoro ubwo nanjye na ka kananiro ni iki ntabwo naryamaga ngo nsinzire nubwo nitwaga ko ndi mu nzu iyo minsi yose yashize ntarafatanye ijisho ngo nsinzire ngo bikunde ubuzima burahagarara kujya mu mihango birahagarara umuntu yabaga ameze nk'umuntu wapfuye ariko ari mu kugenda igihe rero cyaje kugera ku munsi ukurikiyeho umugore abwira umugabo ko ngo agiye hehe agiye mu misa ngo agiye gusenga kandi amaze igihe yica abantu umugore nyine niwe wavuze yabwiye umugabo ko agiye gusenga yari afite basaza be nabo b'interahamwe kumbi agiye kubaha amakuru yose nuko ibintu bimeze ukuntu we mu rugo hari umugore wahaje nuko muri uwo mugoroba w'uwo munsi umugore avuga ngo yagiye gusenga nibwo igitero cyahaje haza umugabo bita Ntibeshya w'ikangoma n'abandi bantu ngo bahantu bitaga mu bimwara baraza bigabiza hahandi wa mugabo abantu bahita bamubwira aho ari mu kabari bati wawe haje igitero ubitse umututsi vayo bamuguha umwici ubwo noneho nta kindi cyabaye kuri uwo munsi ariko ubwo ni ukuvuga ngo uwo mugabo nawe niba simbizi mbese ukuntu babaga bameze cyaragusize icyo gitero bo icyo gitero mbere yuko icyo gitero kiza uwo mugore yagiye gusenga umugabo yari ampamagaye ati vayo hano ndagenda
ndavuga ntubwo wenda giye kunyica umugore wenda atareba aramfatanye niba yasunitse gutya ndyamisha nk'ahantu nk'hariya no guhita amfata ku ngufu no kugira gute mbese ni ukuvuga ngo umuntu yari yarabaye nk'ikize ikintu kidafite agaciro kubona ikintu kikwikubitaho ukabona ibintu bigenze gutyo nuko ariko kuko nubundi waravuga guti nubundi saha ni saha ndapfa nubundi ni urupfu ubwo icyo gitero kije rero nta kindi kintu cyakurikiyeho yafashe niba ari baramube niba ari iki baravugana ariko bavugana sinzi niba yarababwiye ngo nibaza bagurira inzoga nibaza baha inzoga mu kabari ariko aba yabwiye undi muntu mugenzi we ngo amfate anjyane ngira ngo yari yamumpaye ngo ntware ati genda nushaka umwice nushaka umujugunya wamwica wamujugunya ni nuko yamubwiye wamwica wamujugunya wamukoze iki mutware nkurira ahangaha mvanira ahangaha ubwo uri kumva ndangije navuye aho ngaho turagenda n'uwo muntu uwo muturanyi we wundi noneho we agenda mboze se hariya wahageze ryari ese byari bimeze gute na gute ese wowe mbese ukabona nawe afite byinshi arimo gushaka kumbaza tunyura inzira ikekiye umugezi witura urumanza aho ngaho igisanga ni umugezi wuzura cyane nabibabwiye haruguru ubwo umwana wanjye ari ku mugongo turagenda tuza kugera ahantu ubona ko hameze nk'ahantu hari nk'ikizenga uwo mugabo niba yararebye wenda hari akabona nankubita umupanga no kunyica wenda hari biri bimutinze no kugira gute arangije arambwira ati ubu rero ngiye kukwica ntese nawe ugiye kunyica kandi naringize ngo ugiye kumpungisha ati jyewe ngiye kukwica ati ngiye kukwica nta kundi ntaho ndi bukujyane ubwo rero tukiri aho ngaho narabwiye se wambabariye ukareka kunyica ati rero reka nkubwire ntago ndi buguteme ari ukuguta muri aya mazi no kugutema ngo ukorere iki hitamo mbese uburyo nkwica ngo ute muri aya mazi cyangwa se ngo uteme ntangije ndamubwira nti ngewe reka ntereka njye mu mazi nta nubwo iryo jambo ntaranarirangiza we yahise ansunikamo n'umwana yahise ansunikamo n'umwana muri ayo mazi komera Theode komera yahise ansunikamo ariko amahirwe hari aho nababwiye nigeze kurererwa kera kwa nyogokuru ikintu twajyaga dukunda ibintu twajyaga dukunda gukina ni ahantu hajyaga haba imigezi miremire noneho ubwo urumva iyo abana ari abanyeshuri cyangwa se baragiye abana tukajya kwiga koga njyewe nari nzi koga cyane n'ubu ndabizi wanjugunyamo aravuga ati birarangira kandi hari ikizenga giteye ubwoba ubwo urumva kintamo nari mfite n'umwana ku mugongo ntiwagombaga kuzamuka ntago nagombaga kuzamuka kuko hari iki hari umuntu wari undiho nyine ariko ntihari harehare nko mu butambike hari nka metero nk'eshatu gutya eshatu cyangwa enye kandi harimo ibitare harimo ibintu by'ibibuye ushobora no kugenda ukaba wakwinjira no munsi y'igitare ndahoga agiye kubona abona ndi hakurya ahita ambwira ngo uzi koga ampamagara nk'umuntu turi kwiganirira ari hakurya nanjye ndi hakuno ngo mbese ngo uzi koga kandi ubwo byari bimaze kuba isaha saa mbiri z'ijoro ndavuga yego nzi koga kandi ako gasozi nibazaga ahantu ndi bujye nkabona abantu baho bari buze kumerera nabi nihuse rero kuko urumva byari mu masaha mbiri z'ijoro wageze hafi mu masaha mbiri z'ijoro ndatekereza ndavuga nti nimpura n'abantu hano batarambonaho na rimwe batananzi nta n'ubampereje uyu nguyu wenda aramumpaye ngo ajye kunyica reka noneho ahubwo ngiye munsubireyo musabe mubwire ntimfasha wenda mve muri bihuru nzamuke arangije arambwira ati rero kuba uguye muri kiriya kizenga n'ukuntu cyica abantu ukaba udapfuye hoje tugende
nge imbere turazamuka uwo mugabo yari afite umugore w'ikiragi ngezeyo rero ikiragi kirambona nacyo ni ukuvuga ngo ahantu hose nagendaga harimo umudamu nta mahoro nagiraga nyine kirarakara ikiragi kirarakara noneho kirakara kitanavuga anzanira ibiryo kiragi bitonore n'ubugari ndarya n'umwana turarya aranadusasira turaryama muri salo ariko ubwo umugabo we nawe akajya ashaka kumanuka kuza kumfata ku ngufu ataye ikiragi ariko ikiragi nacyo cyamushaka cyamugura nacyo kikamugenda ku ipantaro ikiragi kimbere cyane cyiza aho ngaho rwose mpava nta kibazo ariko umugabo nawe sinzi ukuntu byaje kugenda n'ubundi ntago ibyo byabuze mbese mu magambo macya ntiriwe njya kure niba ari umuntu wahuye n'ibintu bya viore gufatwa ku ngufu kugira gute mu buryo bugoranye kandi bubabaje ni njyewe kuri izo nterahamwe zose ya ubwo ni ukuvuga ngo noneho urumva n'ubundi gitero bwakeye cyamenye ko ndi hahandi baza kumpigira hahandi wa wundi arahankura njyana ku muvandimwe we nawe w'interahamwe ubwo bose nyine yicaga abantu nawe ubwo ni ukuvuga ku buryo hari n'umuntu bishe bamwica ndeba yambwiye ngo nta mwanya afite ngo wo guteka ngo ngende njye gucukura ibijumba ngo ndye ngo mpe n'umwana ari abantu nyine ubona bari aho ngaho babatindi nyine undi nyine ibintu bari gufata ari ibyo bari kugenda bakura mu batutsi nyine njyewe ndagenda ngo ngiye gushaka ibijumba n'iki ibijumba sinanabibone mbonye induru zivuze bishe umuntu mpita ngaruka mu nzu kandi ubwo nawe yari afite abandi bantu mu nzu ariko uko aje buri mwanya ugasanga mbese nyine arankorera ibyamfura mbi arambwira amagambo ababaje aragira gute ubwo aho ngaho rero nsoza bahatuvanye baratubwiye ngo abagore n'abakobwa ntabwo bari bwongere kubica baradutwara badushyira ahantu mu rutoki haruguru y'aho ngaho twari turi igisanga batangira kudukuraho imyenda ku matako ngo bareba ngo dufite ngo amakashe ya kigeri ku bibero bakakwambika ubusa ngo barebe bakaguhindukiza ahantu hose barebe no mu mugongo batwambura ubusa batwambura imyenda nyine maze kutwambura imyenda ubwo urumva nsigara mpetse umwana ariko muhekeye ku mubiri wonyine ubwo urumva iyo myenda batwamburaga harimo abandi badamu nyine baho ngaho baraje bagahita bayifata dusigara twambaye ubusa imbere y'abagabo babo abandi bakajya bajya mu mutwe bareba ngo ahantu ngo umusatsi w'abatutsi ubuzingiye ngo hari izingiro mbese badushakagaho ibimenyetso ngo by'abakorana na Kigeli hanyuma ngo abandi baze gusigara ngo abadafiteho ibyo bimenyetso ngo mbese nyine aribo basigara abandi babice byarangiye rero bavuze ngo dusubire aho twari turi abantu basubira mu ngo aho bari bihisha abagore n'abakobwa ariko mu rukerera rw'uwo munsi baradushoreye baradutwara batujyana igitarama kuri perefegitire ngo bagiye kuduha ibyangombwa kumbe bari bagiye kuhatwicira tuhageze duhasanga interahamwe zambaye tuhasanga ziteguye hari icyiciro cya mbere zari zimaze kwica zakirangije ubwo ari twebwe tugezweho tukihagera ya mana njye urumva nari nananiwe pe nari nananiwe bikomeye urumva n'inzira nagendaga ncamo niko nagendaga mpohoterwa niko nagendaga mfatwa ku ngufu niko nagendaga mbese muri makeya bitanyoroheye ariko n'umwana muhetse ku mugongo kandi nta ntege ntaki nuko birangira rero umuntu umwe wabonaga ndi inyuma nasigaye nari nasigaye inyuma abandi bansize arambaza ngo ese uri kumwe n'abariya mu mutima hazamo igisubizo cyo kuvuga ngo hoya ntago turi kumwe navuze hoya ntago turi kumwe wowe se ugiye hehe nyine ngiye hariya kuri komini irangamuntu urange narayitaye ngiye gushaka irangamuntu ariko ubwo urumva nari namaze kubona agapira nambara nambaye n'akajipo ati ngiye gushaka irangamuntu wanyu se ni hehe ni wacu ni hakurya ahangaha ishyogwe mbese nyine nshaka ibintu mvuga ati noneho ndabona wowe ufite isura ntazi uko imeze shaka ukuntu usubire inyuma utegereye bariya bantu ukate usubire inyuma ugende kandi niwibeshye ukagenda ukwepa uca mu bihuru barabona ko uri umututsi barakwica none rero nubwo nawe mbona usa nawe
Nireka je ntago ndiwe karikarika ntago. Urabihakana. Njyeho ntago ndiwe rwose ubu ngubu munde bahangaha ngiye kwishakira iranga muntu njyewe rwose ubu nabyaye ntarafatiranga muntu. Ariko nti bafite akazi kenshi bavuze yuko nyine ngo nzagaruka kuwa gatatu. Nca kuri gereza y'Igitarama. Umuntu wari urinze gereza nawe arambwira ati urakora iki ujarajara hangaha. Uri kumwe n'abariya cyangwa wowe n'ibindi byari bikuzanye. Ariko abaturage mwararindagi. Uraza kwakiranga umuntu abantu bafite akazi kenshi gangana gutya. Uzabuyaka akazi kagiye kurangira. Nta minsi 15 cyangwa ukwezi gushira batarabarangiza. Ahubwo wowe manuka hano usubiri wanyu. Kandi ugendere mu nzira imwe bataza kugera ngo urinyenze bakakwica. Ubwo ndangije nkomeza iyo nzira koko ndayica ndagenda. Nza kugera ahantu mu nzira abantu bari bashoreye badushoreye ngo bajye kutwica sinzi yindi nzira bari baciye bamwe harimo n'abari bafite amagare nsanga bari ahantu ku kabari bari kunywa barangije bati do bati mwarebye tinyamara ni mu ndebere wa mugore aragarutse nta nubwo yanapfuye abandi baravuga bati reka tukubwire niba agiye hari akagaruka uriya muntu muzamureke ntimuzana mwice bati vayo tugusome baba bazanye urwagwa barambwira ngo ni ngotomere ngo nimpe n'umwana ndamubwira oya urwagwa rwatwica ntago twariye ngo se ari ukwicwa n'urwaga no kwicwa n'umupanga tugukorera iki inkurwagwa ndarugotomera rwose ndarunywa urumva n'iwacu babaga hari mu ntoki numvaga ku nkurwagwa nta kibazo ahubwo ikibazo nuko nta mbaraga nari mfite ubwo navuye aho ngaho ngenda n'amaguru nk'urugendo rw'iminota nka 45 mba ngeze mu gace navuga ko ari ahantu menyereye ka gace rero ngezemo nibwo nagiye kubona mbona umusaza wirukankana ihene noneho iyo hene ayirukankana tumubona ariko imbere yanjye hari hari abakobwa babiri twiganaga nabo basaga nkaho bihisha ahantu ariko nabo basubira inyuma bakwepye babandi kuko bari bamenye ko bagiye kutwica babana babiri b'abakobwa murerwa n'uwera ubwo bombi nabo bahise binjira ahantu mu kizu cy'isomero ndagenda nsanga nabo baryamyemo nanjye ninjiramo yahe nuko wa mugabo yakayirukankanye yayibujije amahoro nayo ko twabonye cya kizu tujya kukihishamo nayo ihene iraza idusangamo wa mugabo aza yikurikiye aratubona sasa akimara kutubona nta kindi cyabaye yahise avuza ifirimbi ihene arayihorera avuza ifirimbi gitero noneho noneho haje igitero sabe baradushoreye amadebe amafirimbi abakoma ibijerekani abagore n'abana bose bari bari mu cyaro bose baraza aho rero niho habereye ikibazo kuko twageze ku mwobo batujyanye sasa baduha amasuka turacukura amasuka yari abiri tukajya twakirana mwicukurira ngo babashyingure yee ducukura umwobo twe kugira ngo baze kudushyiramo umwobo umaze kuresha byibura nka metero wenda nk'umwobo ugereye nka hano nka santimetero 80 cyangwa metero imwe kuko bari batweretse aho ducukura nabo baricara baradutegereza ariko muri uko kudutegereza niko twakubitwaga niko bari badushyize hariya n'utuntu urabona ko akunda uba ufite nk'akantu k'agashuka uri bwifubike urumva jyewe nifubikaga iki nifubikaga igishora cyo guhekamo umwana ibindi bari barabinyambuye hahandi hambere bari babinyambuye baturebaga ku matako n'iki bari babinyambuye ubwo rero biza kurangira tukiri aho ngaho biza kurangira nyine umwobo utaruzura haba hazamutse umuntu w'interahamwe bitaga ngo niba ari gasuguri niba ari busuguri wari uyoboye interahamwe aho muri aho ngaho imurambi bahite murambi aho twacukuriraga umwobo ya ubwo ngubwo gasugura baraje azamuka ari kumwe n'umukobwa w'urwi wacu yari yaramubohoje yaramugize umugore bari kugendana mu nzira ubona bagenda banaseka ubona nyine nta mahitamo uwo mugore afite uwo mudamu nta mahitamo yari afite kubera yuko urumva ntabwo wavugaga ngo se ntabwo yari kubyanga urumva aza agenda kimbona yasanze ahantu nicaye bambwiye ngo njyewe nicare narambije gutya nta kunyeganyega na gutya
kugira ngo mbese abasore n'abandi bagabo baraho banyigireho kurasa kurashisha umwambi abandi bakarasisha ito biriya bintu by'amatopito barashisha inyoni nkabona umwambi uciye aha ubundi nkabona ibuye riciye aha nta na rimwe ryamfashe ubwo rariyo ntera hamwe yumvi abonye uwo mukobwa abuza atayiwe ati dore mutoni ati ntagarapfa aturiya n'umwana w'iwacu atiwe ati babwire bo kumwica ati mbabarira arangije ya ntera hamwe nkuri hiti ivuze ifirimbi ivugije ifirimbi wa mwana ubwo bari bamaze kumunyambura bamujugunya mu muringoti hepfo hakurikiyeho akana kari mu karingoti noneho ubwo babanza no bari bajya kudushyira mu mwobo babanza no gusigana baravuga ngo hagire umuntu ngumva adashaka kwica umwana umuntu wica abana yari yabuze sinzi ngo ubanza niba yari yananiwe niba yari yabaye iki baramubura baravuga ngo niba bose bababwira bica umwana bagasigana bica umwana bagasigana ubwo nyine ngo namu udashaka kwica umwana bakanagaho mu muringoti nyine ngiye uko nakicaye aho ngaho nibwo rero iyo filimbi ivuze bahise barekera aho ngaho bamaze kurekera aho babana b'abakobwa bombi babiri murerwa n'uwera bahise babashyira muri wa mwobo ari bazima nta muntu upfuye noneho mwoba bashyizemo umwobo hejuru haburagaho gatoya kugira ngo nanjye bankurikizeho twembi tujyeho turi batatu ariko umwobo buruzuye ariko wuzura binahuje n'uko yavuze ifirimbi ngo wongera gukora kuri uwo mwana n'umwana we nawe bamwice ubwo itegeko ryari rimwe ry'umushefu nyine bahita barekera aho abo badamu babashyira mu cyobo abo ni abakobwa bo bari bakira abakobwa ariko nari nariganye nabo ari n'abana bo b'abaturanyi bacu ye babashyiramo rero babarenzaho itaka nkajya mbona bafata inkota bakajya bajomba gutya bajomba ukabona ubutaka burigira gutya nyine bari gusamba kuko urumva bari babashyizemo ari bazima amaraso ukabona arazamuka kuri ibyo bintu bafite ndaho ngaho ndi kubibona babashyingo ari bazima ureba ndeba uwo mwobo twebwe nitwe twari twawucukuye nitwebwe twari twawicukuriye kuko bavuga ko bananiwe bamaze igihe bafite akazi kenshi natwe niducukure bagasiganira kwica nyine ngo bari barananiwe ubwo ariko ibyo babikoraga inkotanyi ziri hafi aho ngaho ubwo bakimara gushyiramo abo bana bakimara no kubica babajomberamo inkota babajomba buri muntu ni ukuvuga yazanaga inkota jomba ahantu hose bapfe vuba bapfiremo nyine ubwo nibwo natwagiye kumva twumva amasasu aravuze ariko avugira ahantu hajya gusa nk'aho ari hafi aho ngaho ba bantu bose bahita birukanka bakwira imishwaro baragenda njyewe ikintu nabonye ni uko nabonye nasigaye nambaye ubusa hejuru nta kintu mfite urumva amabere ari hanze nta kintu na kimwe nambaye nari mfite ijipo ya orange nambaraga igerera hano mu bujana niyo nari nsigaranye nambayemo imbere n'akantu k'agakabutura ka mugondo nakambaraga mvuga ati reka nkambare nyine gutyo tu ko bari batakajyanye ariko ibindi byo ku mpande bari babitwaye kugeza n'ubwo noneho nibyo nari mpetsemo umwana babitwara ubwo birangira rero aho ngaho ndahava ndakomeza twaraye mu ijoro rimwe icyo gihe intozi ziranaturya cyane n'umwana nari mfite ibikomere ku mubiri byinshi ahantu hatandukanye nanjye mfite ibikomere hari ibikomere by'inkoni kuko babanje kudukubita hari naho bagiye badukubita ibintu by'ibibatira by'imipanga ariko hakabaho no gufatisha ubugi ya ubwo rero ibyo byose birangiye naraye mu hantu mu mazi hasi mu kibaya ahantu hameze nk'amazi turasinzira ntabwo nabanga no gusinzira twaraharyamye umwana igihe asa nk'ufashe agatotsi asinziriye ariko byari nk'umunaniro yasaga nk'uwenda gupfa intozi ziraturya ikintu cyaturiye ni intozi n'ubu umwana intozi ibisebe by'intozi byanze gusibangana kandi icyo gihe uwo mwana bamunaga muri uwo muringoti yavunitse akaguru noneho nkajya mbura n'ukuntu mutwara muri ibyo bihe nkabura uko muheka nkabura uko muterura imvune nkabura aho nyivuriza ku buryo inkotanyi zatugezeho urebye habura gatoya ngo dupfe
byazatugezeho habura gatoya ngo dupfe kuko twavuye aho ngaho tuza kuzamuka turazunguruka n'ubundi tuza gusubira hahandi ningeze gutangirira mbabwira kuri ka gasozi kari impintoki nyinshi naguyemo mu musarani tuzamutse mita numva umunuko w'abantu benshi twaje tugenda duhura n'imirambo nkareba nareba nk'umuntu wenda nk'uwo muntu wenda uraho ngo wapfe nkabona simuzi nkabona ni ikintu cyabyimbye nge nari ntago nari bwabo n'umuntu nyine wapfuye ubwo rero tuzamuka muri urwo rutoki ariko mvuga nti mana unyuze hano kuko urwo rutoki rwarinze itane cyane rwo kuwo muntu nyine hamwe nagiye uri hano igeze kubabwira wambwiraga wahoraga afite ubwo ibijumba wahoraga afite igihoro ibintu by'ibihoro nibigere nadaho ngaho hari nige yambwiraga ngo nawe ukunyuza ngo nkunyuzeho wumva uko bimeze nyine urumva bari barabaye nk'inyamaswa ubwo horo niho nazamukiye ngeze haruguru ninjira mu nzu ninjiye mu nzu nsanga abantu bagiye mu nzu bifungiraniyemo ari ku rugo rwabo ruzengurutswe n'iki n'intumbi noneho umuntu uko ntitwari tukiwumva ntitwagiraga gute njyewe nagiye hahandi muri ba bantu bapfuye inyuma ariko noneho nkumva umuntu uko nkumva wabaye mwinshi ba bantu mbasanga mu nzu bari mu imbere sanga n'abantu bo muri urwo rugo batigeze bahunga ngo bagendewe noneho ntangira kumva ngize umutima mwiza turagenda tunywa n'igikatsi cyashaje ibintu by'ibikatsi nyine bakoraga byo mu cyaro ndanywa ndangije mpa n'umwana aranywa noneho umumama twasanzemo duhereza yahaye umwana igikoma turaraho ngaho iryo joro bucya mu gitondo ariko nge ntatuje numva nta mutekano nibwo twagiye kubona rero tubona inkotanyi cyangwa se abasirikare bari gutambuka ariko badafite uniform iri furu ukabona wenda hejuru yambaye ishati ya civile hasi yambaye ipantaro ya gisirikari ukabona afite nk'ingofero wenda gusa mbese ibintu bidahuye ariko barangije ndavuga ati bariya abantu shobora kuba inkotanyi zahageze ba bantu nasubiye mu nzu ndababwira ati rero reka nkomeze ngende mwakoze kudufasha ndababwira ati ariko namwe mushatse mwasohoka mukaza tukajyana baravuga ngo hoya twebwe ntaho twajya ubwo nazamutse aho mwikaho gakeya ndagenda ngera aho bari bicaye nsanga bahafite abarwayi barimo baraba ni nk'abarwayi bari bavanye nk'ahantu muri za purafo cyangwa mu myobo nsanga hari abantu bari kubuhagira kuri ako gasozi kambuye nsanga barimo barabavura nuko nkitunguka hirya rero umuntu wa mbere niwe wambonye aza nsanga ariko afite imbunda yayintunze gutyo mubwira ati mbabarira winyica ati wari uwahe urava hehe wari uri hehe ati gye nari ndi mu kugenda nihisha uri muri ihisha iki ambaza nyine ndamubwira nyine ngewe ndavuga se nivuga ko ari intera hamwe ndi kwihisha akaba ari yo nkora iki ndavuga se ndangije ndamubwira ariko arangije arambaza ati kuki mbona ufite amaraso ahantu henshi hatandukanye ati kuki ufite uwo mwana kuki utamuhetse urumva umwana kumuheka byaranze nkajya mutwara gutya nkamutwarira ku gituza nyine ariko ari uguhisha n'amabere kuko nari nambaye ubusa hejuru noneho umwana mutwarira ku gituza tugeze aho ngaho kubera yari yaravunitse uwo mwana yabaye ikintu umwana bamutaye mu muringote bagiye kutwica ntabwo rero birangira nyine kumuheka ndamuheka akarira kandi ugurumba mu kurira kwiwe ntibyatuma bambona bakanyica nyine arangije arambwira ati humura bagiye ntabahari ati muzane hano umwana baramufata baramuvura ahantu hose nari mfite ibisebe n'iki hose no ku maguru hose bagenda bamvura n'iki hose baramvura mbese baduha amapomade baduha iki turakaraba baduhereza baduhaye twebwe amasukari arimo amazi n'umwana tubanza kunywa amasukari arimo amazi barangije badushyira ahantu mu nzu dusangamo abandi bantu bacitse ku icumu ariho babashyize ubwo rero twavuye aho ngaho dukomeza twerekeza mu Bugesera ndagenda mba mu bitaro nk'icyumweru n'umwana bamuvura nanjye bari kunyitaho
ntago byari byoroshye nari mfite ibibazo bikomeye cyane bivuga ngo nge numvaga hari wenda na nyuma ya biriya wenda ntashobora kuzongera kubyara uko nyagasana arabikora kuko nahuriye n'ibibazo hari abikomeye baramvura mu mubiri imbere baranyoza ahantu hose mera neza ubwo rero byaje kurangira mvaho ngaho mu bitaro ke mita ndi kumwe na murumuna wanje ubwo nyine navuye aho ngaho mu bitaro mita nkomezanya n'inkotanye ubwo uhereye uwo munsi jyewe rero ntago twigeze twongera gutandukana ngoma no kubana nawo mu buzima busanzwe tuguma dufatanya n'ubuzima busanzwe bwo gufasha abanyarwanda muri rusange nuko ubwo rero nibwo buzima bwanjye nubwo buzima naho ngaho narokokeye iwanyu kwa mama mwarokotse muri bangahe iwacu mu rugo nukuvuga ngo abana biwacu uko batubwiye ngo twihishe tugende turi mu mishwaro itatanye tugenda abavandimwe badufata nkuko nguko nubundi Imana yaradufashije nubundi tugiye kubona tubona twongeye guhura turi abantu umunani umwe akajya mu buzima bwe undi akajya mu buzima bwe agashakisha ukwe ariko tubikesha ba bantu abo papa yagiye abanira neza papa na mama nawe uriho mama we arahari ariko bose ikibazo bahuye nacyo bahuye n'ibibazo by'inkoni nyinshi n'ibibazo byinshi nubwo papa ajya gupfa yapfuye yari yaramugaye ariko nawe yapfuye nyuko nyuma gatoya kubw'izo ngaruka za jenoside mukecuru wanjye ubu ngubu we nawe arahari ariko nawe ni ikimuga nyine hari ukuntu we bagendaga bamutema ibitsi bagera gute ariko arashaje ari mu myaka hafi mirongo irindwi n'umunani gutyo ubwo ni ukuvuga rero ngo nyuma ya jenoside habayeho nk'uko batubwira kwibuka cyangwa se twiyubaka ntago naheranywe n'agahinda navuga ko nabaye umugore wirwanyeho ngerageza kujya ngenda niga nk'utuntu tumwe na tumwe twamfasha mu buzima urumva ko na mbere twigaga ibyo bintu bya serayi njyewe hari uturimo nari nzi nashoboraga no kuba nateka nashobora kuba nagera gute ariko nyuma yaho ndavuga ati niba twarigaga kera ibintu byo guteka nta mamashini dukoresha agezweho ngomba wenda kujya kwiga ibintu bijyanye no guteka nkareba ibindi bintu mbese ntazi nkabyiga nkabimenya mbese nyine nkabaho muri ubwo buzima yego nyuma nza kugira urugo ndashaka ndabyara abo bana mfite batanu ariko za ngaruka za jenoside n'ubundi zigakomeza urugo ugasanga ntabwo rukumereye neza ugasanga hari ibibazo bigiye bivukamo wenda iby'urugo ntabwo nabivuga cyangwa se ngo umbe naza kuvuga wenda umuntu twabyaranye hano ngo byagenze ku byagenze ku kuri kamera gusa mu ngo uko mubizi habamo ibibazo byinshi ariko byanaturutse ku bikomere bya jenoside byavuye kuri ibyo bikomere bya jenoside byavuye ku ngaruka zitandukanye nuko ubwo biba ngombwa rero yuko njyewe mba ukwanjye nkabana n'abana kuri ya myuga mike ya nari nzi urumva navuga yuko nari umukwiziniye nkajya ngenda ahantu hatandukanye ngashaka imirimo ngakora nirwanaho abana bakabasha kurya bakabasha kunywa bakabasha no kwiga nyuma naho aho byangiye bitameze neza mbona bitagenda ngahindura nabwo nshaka kwinjira mu bindi bintu byo kuba nacuruza nabwo mbona amafaranga ntabonetse ubwo ibyo nabyo ndavuga ntibibiranze reka nshakisha uburyo nkora ibindi kwiyubaka nuko bariya abana nabashije kubarera nkabacira inshuro nkakora imirimo yose ishoboka y'imbaraga nagiraga imbaraga cyane ngakora imirimo y'imbaraga abana nta kazi nigeze ninena mvuge ngo kano karanduza ngo kano ni kabi kugeza aho uyu munsi aho ushobora kuba wamwira uti ngo uhaye isoko wenda ndashaka ko ubasha kumfasha wenda ukanyubakishiriza ibintu bimeze gutya ukazabimurikira ariko ukampemba yego nubwo amafaranga yaba atari menshi ariko nkabaho wenda ayo mafaranga ashobora kutavamo inzu ashobora kutavamo imodoka ariko uyu munsi bugacya n'ejo bukira
gutyo yego bwo nk'abandi bacitse ku icumu bose no kuvanga uyu munsi wa none haraho navuye hari naho ngeze ariko hari naho nteganya kugera yego hari ibintu mba numva ashaka gukora wenda ntabasha kuvuga biri mu mutima wanje hano ariko imbaraga zo kubigeraho nubundi nzi ko igihugu kinkunda uzabigeraho nzabigeraho kubera ko dufite igihugu cyiza dufite ubuyobozi bwiza gusa nongera gushimira perezida wa Repubulika kuko umutwaro twahuye nawo nuwo kugira gute nuwo kubana n'abantu baduhemukiye nuwo kubana n'abantu cyangwa guhura n'abantu baduteye ibi byose tukaba twarategetswe kugira impuhwe nyahabeho kwihorera ariko ubundi mu byukuri yo hazaho kuba ibintu byo kwihorera hakabaho ikintu cyo kuvuga ati nange kwa runaka baranyishye nange reka nsubireho mbikore byari kuba bibi kuko igihugu cyari kuba gitakaje imbaraga ariko uyu munsi mu mutima wacu tumeze neza ngemba numva buri gihe nabwira nabari abantu nkababa baragiye bahunga cyangwa se bari hehe hirya no hino badashaka gutaha bakabaye baza bagataha bakumva ko nta n'umutima mubi dufite bakanatureba bakanasaba imbabazi babikoze bakanasaba n'imbabazi nk'ubu ngubu wendi iyo miryango yose nagiye ncamo nuko nta n'umuntu n'umwe ndanahura nawe cyangwa ngo navuga ati reka njye kureba wa muntu aza nambwira ati wenda reka byagenze uko ariko nje kugusura ndashaka ko tuba iki tuba nk'abavandimwe ngo atere intambwazi yego ubwo rero urumva ni ikibazo Theode nubundi tuzongera tuganire urugendo rwo kwiyubaka ntago turuvuze uko bikwiye kandi hari ibyo ukora hari ibyo ubamo hari ibyo wifuza kuzageraho ukwiye gufatanyamo n'abantu kubera ko warokotse akeneye imbaraga zanjye akeneye imbaraga zawe dukurikiye akeneye imbaraga za Theodete kugira ngo dufatanyirize hamwe twubake u Rwanda twifuza tuzongera tugire ikindi gice cy'ikiganiro nibishoboka urabyemeye Sabe reka mubwire kubaga kwiyubaka no kugira ahantu umuntu agera haracyari urugendo rurerure birakomeye wenda ibyo birayi byaboneka nkaryo sibyo uwo mwenda wenda uyu munsi nawe ubona kwizigamira ntago birakunda ntago kwizigamira byari byakunda nuko ubyuka njya gushakisha kimwe n'abandi utahanyuka yarya ejo kazaza ukayarya warwara utagiye guhiga ubwo nyine mu rugo bikaba ikibazo Theode tuzagira ikindi gice cy'ikiganiro kugira ngo unabwire abantu ukuntu wabigenje kugira ngo rero abana batanu ubashe kubaho ubabarire n'ibindi bitandukanye n'ibiteganya kuzakora tuzabigira naho ikiganiro mu gihe kiri imbere Theode komera kandi udadire ibyiza biri imbere kuba wararokotse ukabukiriho n'ubutwari kuba byonyine uriho hari benshi bapfuye byananiye ubuzima burabananira barapfa kubera ingaruka za Jenoside ikindi kintu wenda njye nabwira abagenzi banjye bacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi ni ukudaheranwa n'agahinda bakikunda kandi hakabaho n'ikintu cyo gukunda Imana yaturengeye ikaturokora no gusenga yego hakabaho ikindi kintu cyo gushaka akana kariko kose umuntu yakora nubwo akaba gatoya ntidusabirize byibura umuntu akajya kubona ugenda ubu ngubu hari abantu benshi barangije ibihano byabo mu gace k'iwacu ariko nk'iyo duhuye kabona udasa nabi ahubwo se nta nubwo bashaka kugusuhuza ujya kubona ukabona uciye haruguru y'umuhanda agakwepera munsi y'umuhanda nk'uko nanjye nakwepaga bo bari kuduhiga nanjye njya mu gihuru hepfo ubwo rero ni ukuvuga ngo nabwira abacitse ku icumu ngo bakomere bihangane igihugu cyanjye nkavuga nti nacyo gikomere kubwo imvune uyu munsi wa none kiri guhura nacyo kubera twebwe abanyarwanda benshi ubu ngubu ntago bari babona aho bakinga umusaya ntago barabona aho gutura kubera iki kubera ubushobozi bw'igihugu kandi kuba mu myaka 30 igihugu kigeze ahangaha mbona ko Imana ikunda urwanda n'ibindi birashoboka Theode wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi byiza biri imbere yego namwe murakoze cyane Imana ibahe umugisha ndabashimiye amen